katabarwa Murenzi Gilbert mwana muto hanyuma ari kintu nakunze mu mitekerereze yawe ku myaka yawe umaze kuba umukire oyange nibakize burundu Nese ngeshe Burundu Nara wa kumuhanda uyu munsi bavuga kuti indirimbo y'igihugu numva hantu numva imikarago twarimbaga buri munsi ku ishuri muri twiga mu mashuri yabanza numva mu imikarago ubwo byita lyrics muri muziki gye imikarago rwose ndayumva igihugu cyari gishingiye kugira ngo kigere aho ubu kibona ubu ngubu ngo n'igikajisho kwari cya kabiri nko ku mukarago wa kane bavuga ngo ururimi rwacu rukaduhuza ubwenge umutima amaboko yacu ngo bigukungahaze bikwiye ni ukutera imbere ubutitsa hejuru nuvuga ngo utwo tuntu rero niho igihugu ubona gitera imbere ubutitsa hejuru n'utwo tuntu ikindi kintu bajye kubaho umukire n'umushefu wawe warasetse abantu bafite ikibazo buriya sabe nuvuga ngo umukire buriya Yes, reka nguze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza. Chefe tagukubita icyo kumwe yomvuze ngo nizere yuko umeze neza. Oya meze neza. Nizere yuko mumeze neza mwe abadukurikiye aho muri hatandukanye ku isi ku migabane inyuranye y'isi abari muri Afrika, abari hanze ya Afrika, abari muri Aziya, by'umwihariko abari muri Amerika, abari mu Burayi ikaze abari mu Rwanda mu mujyi wa Kigali mu ntare nye zigize igihugu mbahaye ikaze kuko bitameze neza ndamukomeza iteka nkunda kubabwira yuko mu buzima bibaho hari igihe biba byagenze nabi umuraga kuhitana n'ikiganiro cyiza nk'iki ngiki ariko atari muri modo nziza ariko humura nta mpamvu yo gucika intege uyu munsi bitagenze neza ejo bigenda neza kubera Imana uyu munsi nagiye mu rugo rwiza cyane nigeze kubereka kuri Instagram page yanjye ka chef nanjye banze anyiteho iyi ni paradiso mbano gureka no kantu ubwo tukakonje ako sha bakire mu mwari ukarakonje bagomba kuganagura kubera imana imana yanjye se ndatahara oya na hano hari ngombwa umushefu yitwa ndetse ko nta name tag ndi kubona ku myambaro mwerekana ariko shema kuterekana shefu Kalisa Steven umuhanga cyane mu gutegura amafunguro cyane umukire niwe ni boss wanjye uyu ni boss buzima ni bwiza ni ukuvuga ikintu kijyanye no kurya ni ibintu mu gitondo umubaze yatunganyije yatubwira tumenyesha gute none se aha mu gitondo iyo umaze gutegura ifunguro rya mu gitondo ni gute boss amenya ko byabonetse ya bafite imashini ari yavuga nayo Google ndayipira amafunguro yawe butunganye ya morning abasuhuza breakfast gilede bose mu cyumba baryamye bakabyumva bakaza ku meza bagafata ifunguro na ranchi nuko kandi na none se arebye ku meza ntabwo ashobora kuba yareba ku meza akamenya ibiriho cyangwa bitari byo yari mu cyumba te hano we aramenyesha ko byabonetse wakazi ke kabarangiye hanyuma se ukamenya gute biri ku meza umva niba ujya gutera kuraje cyangwa bitagutera kuraje oya ndamwizera arabizi kuko banashatse umuhanga ugomba kunyitaho umuhanga cyane okay iyo nshatse ndareba ngewe meza na mbaza Google nkabwo yani wanyeretse ibintu bateguye ku meza Google agahita anyereka yaza amashini wabonye mu byuma bakanyereka ibintu bateguye ku meza ariya hejuru urabona hariyo kamera iriya kamera ku meza nkareba ameza nkabona mba mbizi ariko mba mwizeye
Chef Steve. Shout out kuri wowe kabisa. Arabizi. Eh. Hanyuma narimo mbabwira nti nasuye rwa rugo nkuko mwagiye mubibona. Ni urugo ruri ahantu muri Kigali rwagati. Mu mutima wa Kigali. Iyo wicaye muri Saro downtown buhareba za KCT, Marriott, ngo tubareba Galaxy Hotel uhare buri hano. Naguri cyano nicaye ndimo ndareba ikintu amatara yahari hakurya muri ya mugi bimeze. Galaxy, Marriott, Ejuru, Mikorine. Ari ama hotel yose umuntu ha handa yitwa aho twita mu mugi Kigali yose. Eh, ni urugo ruri ahantu bitwa muri Vision City na hantu nakubwira ngo niba uri umuntu w'umunyarwanda cyangwa utari umunyarwanda w'ikinyarwanda utekereza kwiterambere ry'u Rwanda. Sinzi niba hagisigaye amazu waza ahantu kahagura inzu. Noneho uyu mugabo we yaragiye hagira paradizo. Twageze hano nka saa 5. Ubu ngubu turi mu saa 2 y'ijoro. Gutaha ndumva nkambaze nk'agakawa. Ntabwo ari ngombwa. Hano umushefu arahari, ibyumba birahari. Yakubwiye ukuntu buri kimwe cyose abatumije. Kurya byatunaniye. Eh, ariko urabera kumva ntabwo ushaka kurera ridish. Uhitamo. Nuko nabiberetse kuri Instagram, naberetse akantu gato kamaze gonda nk'arindwi. Uru rugo narugezemo. Nazanya no mu videographer w'umuhanga cyane twa BGC na Shema yitwa Shema N. Nubwo ari wingarama afite akazi nako mu mugi. Shema N Julie. Ararenze. Nibo bamperekeje bamfashije kubereka amashusho meza mwabonye ibyo BGC yaberetse no muhanga cyane. Hanyuma uru rugo ni rwiza pe. Ikindi ruri smart. Apana kuvuga ngo rurasa neza, ruri smart, buri kintu kiri smart. Singombwa kugikoraho buri kintu kirikoresha uburyo bisetinze nyirurugaraza kubidusobanurira. Hanyuma katabarwa murenzi ikaze nanone ku Simbi TV nubwo ndi wawe muri Saro intebe nziza cyane. Murakoze cyane. Noneho wigeze kumbeshya ngo hari ukuntu ngo uvuga wivuga umuntu akumva yuko ari wa katabarwa avugaga amazina y'inka. Reka tubanze noneho nkubwire nti urinde. Ubundi ubushize narabikubwiye hari amazina intore zinyita n'amazina ababyeyi banyise aya y'ababyeyi yongera ngo wayavuze ariko ubundi intore zinyita katabarwa karwasira ngo misisiro rwo misumi cyitonga gacu no kurabyeye ku rugamba ni nyamyaga ntiyitugi tuza kizirasanira icyo nicyo kivugo cyawe wacyumvise cyane nari ngiye kubaza ngo witwa nde ariko ni kubundi twivuga twatojwe umuco dukunda umuco uba mu mahanga mani ntago numva uburyo kinyarwanda ubukivuga neza ufite ikivugo none se koko wavuze amazina y'inka wavuze inka harya uje kuvuga inka kuvuga amazina y'inka kuvugira inka ntago nzi biri ibyanya amazina y'inka kuvuga amazina y'inka ntago kuvugira inka ntago umuvugizi w'inka urumva bajya bavuga ngo no ono amazina y'inka amazina y'inka buri atandukanye n'amahamba amazina y'inka buri ntabwo ari abantu benshi bakundaga kumenya ariko ngiye nkunda umuco nyarwanda nibona cyane mu gisata cy'amazina y'inka buri ya yumbaje ngo izibanye zirimo izihe ikiganiro cyabo ari cyo nicyo nashaka basi amasegonda make iziwanyu zirimo izihe ntabwo nazivugana rango zive ubwo kiganiro cyahita kiba kuzuka acho twara batunzi ariko ni kwishongora nakubwira nti hariyo nkunda cyane njye nkunda iyo nyibonye ndayihamagara nkabwira nti ishima zitegeka intwari karimburi ntambere kaba ntambere bacunaza mikorere cyane amacivizo nkubaza ngo amacumi n'igikaka n'igikoreka n'igikorero cy'amakombe igera rugambi twigira igera rugambi turi kugura amacumi azizashyira uburyo akaba iryinkora bikenera ry'ubitsi nane kwa nkundi kuko zibikamaze kumwe mu mutara nuko ingoma ziraguma zirasuma bicaye bahagaze batamba neza avuga imana n'abagabo n'umugabo waje kwiyereka karinga arimba ziratabangirwa ndavuga inyamibwe hotel ndirindo ndakoreka rwa cy'umugabo ukongeje rukomeye ko yarukikije ku ngatirwa ihorere iyo nkuba yarushye ntigitabwe n'agasiga keretse guhugu by'umunyanga mutsindo n'imanzi rwemero ziramuwe ntigenda mugabo z'umuhuri ntawire ngo ahumye ingohe nibwo yaje gwashya abanyamahanga izanga izamutara zihimbaje nuko ntiyagereza imihetirama bahanagura ingombyira bagenda n'abayireba bahitamo kwita impeta twateta bareka bingomera amahanga itari mu rutoki ahubwo rero zikaba muri tebeza mbuga rwa ati nyamwirasane rwa rusize na kubara si nkuba yamanutse mu icushukura ni bihanga 10 ya 5 n'umuca cyane ka 10 bitandirwa ibyembe yikanze yaje yegamiye
iyo mutari zinda munaganda imucitira kubyicimura imirakata urwa wampaye mata bwo ibigesera guma guma ewe mama ndavuga intanga y'ikorogesa myambi yakebutse umpungu yase no byo miko gihanga itera mangu mangu zikamurukaza mbugarwo mu buzi ntemerwa mvugwa mu rozo nyenga kunyeke ni shongore bari mu gukereza mu rwagasaba mama zikamurukemura mpaka intamba ntibana ku isomo 10 tuma yabana mu ngabo mgaje wese yose abanye niko bitewe nuko ibandi nka bitarugaragara narwesa ntambara bahita mu kabyagaje bangirwe yumvise imirindi mu rugamba rwa nyaruguru impundu zivuga ko aje mu buzira karuterwa gaserikisi anze rwirinze ntagenze umugongo igira inzinzi n'imigabo zikamucaca nazica muri abanyamagari bacumaferirwa amagenzi abatezi bahita imbungira imihigo kandi twarwama ikaba inka yakatabarwa inka yakatabarwa n'inzira gusumbwa rugesa myambi igituma isigana ku rugamba nuko isana rwanjye ndekwe na ndirimo nindabutse abuze umwimirizi yitwa rwema ishoka icuri impundu bamaze kuhiriza imizime nk'umutaza zikamugaba jije tijemo bati nkube sangaje imyato y'ingoma nagiye mpata bugaza umuzi bugesera ntabwo ibangira amacumi ndekwe ahubwo yashinga biramutsa ntabwo imvi ndungi tuze urwamba rukasangirizwa ingoma n'ibindi zikavuga kwaje umuzi yafashe umugabo gasebanyero yenzira mutere kuhita mu nkomere z'uruzi ruziro nibwo yatabaza umusare bitagura kadugira ati mbara nkuremo ngatiro rero uruzi najyaga gutamba ari byanjye n'umukanze rw'abanyanja dore n'inzovu bwa iragira mu gatabama bitarangira turaye hanga mu mazina ye nakomeza yitwa katabarwa ntamwita katabarwa wa murenzi Gilbert akaba ari umunyarwanda uba Shanghai harya ngo bahita Shanghai muri mu Bushinwa muri community y'abanyarwanda ba mu Bushinwa muramuzi cyane ikindi hano ku Isimbi TV haciyemo imyaka ine tumwakiriye tumuganirije umusore cyangwa se umujamo ugira ibitekerezo akaba nawe ni genius nubwo afite brand yitwa Genius Bora nibi ngibi turi kunyweramo byanditseho Genius Bora yes yes gira muri gikombe kita cheers yeah sure shabo zimi kigali ni bwiza pe kino kibugo kiraryoshye ni juro inkongoro ya dede inkongoro ya dede inkongoro ya kajugu imana dawe igihugu ariko ikigugu kiraryoshye no kuri kwimana kiraryoshye ni juro mbese nkuramo ijuru iyo ndi hano mba ni nko mu ijuru ahantu noneho wagira ngo turi ahantu mu cyaro umva utuntu umva amajeri wabimvise wabonye amatara ku ntabariya ni mu ijuru hano nta kibazo na kimwe cyaba hanyuma twaganiriye muri icyo gihe gishize benshi baramukunda benshi bakunda ibitekerezo bye hanyuma nawe arabakunda akunda n'igihugu niyo mpamvu yakoze investment nk'iyi ngiyi leta cyere gisobanura ibintu bijyanye n'aya mazu yo muri Vision City ubwanjye sinabyumvaga kugeza duhuye umbwira uti naguzemo hano inzu benshi bona ntibabyumva kugeza ubwo none aha ngaha nabo bari buze kubyumva kuko nanjye mbyumva none aha ni investment ikomeye wakoze nakwifuriza buri munyamafaranga dufite mu Rwanda ko yakora kuko kiriya gihe hari amafaranga zaguraga uyu munsi hari uko bihagaze nk'iyi nzu wakubwira ati nkwimure amafaranga yagwa sinzi niba none aha ngaha byashoboka biragoye cyane twinjiye mu kiganiro katabarwa ikaze ku Isimbi TV murakoze cyane umeze neza se Simbi murakoze cyane murameze neza waba uri mu Rwanda ntumere neza waba uri mu Rwanda ntumere neza hano ikintu kiba cyanshimishije cyane iyo nibere hano mu rugo ndi kureba Kigali wicaye muri salo mba ndi nko mu ijuru mba nicaye muri salo Kigali yose nyifite mba numva meze nk'uri mu ijuru mba numva nishimye mfite umushefu akanyitaho buri kimwe cyose abavandimwe n'ababo iyo uri hari hakurya akazi abari kenshi cyane ariko hano uje hano ukaruhuka hari abantu baba muri kumwe hari abakwitaho abashefu ufite umushoferi arakwitaho nta uwo icyo ugomba kuba ufite dogiteri ufite umuganga umuganga arakwitaho umushefu umushoferi uriruhukira n'ubuzima ubundi ngiye mbyita ubwo mu ijuru iyo ndi hano mba ndi nko mu ijuru kuko hariya mba ngiye ku isi hariya muri China ni mu isi hariya ndi ku isi ahangaha ni mu ijuru ngewe yego hanyuma ikiganiro ndagihera hehera reka nkubaze igihe wenda wagereye mu Rwanda ibyo wari ukumbuye icyo wari ufite mu mutwe cyane ushaka kureba muri wowe cyangwa se ushaka kugifiringa wageze Kigali ryari ni iki wari ukumbuye cyane ku bindi byose maze iminsi mikeya nk'itanu ubundi nza mu Rwanda mba nkumbuye cyane baca kureba igihugu hano kigeze ese twashyira kahe kantu
urebye ngira ngo bino bikorwa twakoze nabikoze online nabikoze online nkoresheje ikoranabuhanga ubaka guri muri Shanghai tubikora neza cyane bivuga ngo kamera ubona hano harimo umunzu harimo kamera 15 nizigendanwa nizitagendanwa buri ango nta buri mukoza hano hari abafite kamera yiwe turi gukorana hari n'uburyo uyivugi uvuga akakwenda muvugisha ikintu gikora nawe muhamagara nkanda kuri kamera hari ushobora hari uburyo muvuganamo ako kantu gahindure sinakubwiye ngo izo metero santimetero z'ibicumi agashyiraho metero nkareba aramuyandikira akantu aho ngaho e metero ugapima are ureba kuri kamera ndipimira ku kamera mfite eshanu zigendanwa zo zigenda ashyira ahantu bitewe n'ahantu arimo arakora inzu wayibonye iyi nange nagezemo ariko nge ntabwo natunguwe kubera ko mba kubera ikoranabuhanga mba nsa nk'uhibereye ijana ku ijana wayubatse donc wakoze interior design uri muri China interior design byose dukorana n'abanyarwanda bafite ubumenyi ubumenyi urabwira ikintu ushaka ura designing nashushanyaga abanyarwanda bafite ubumenyi bakabikora babikora neza cyane ukamubwira uti bikuru kunguku abireba nawe ubireba iki kintu urakibona ko nyishushanyije ndagishaka kimeze gutya hanyuma se kujya kugura ibintu mu gakinjiro cyangwa se zahehe muri Kigali gakinjiro nakozeyo nta nubwo mazi sendanaje ugura bibi bona nakoreraga yo mfite systeme ya ikoranabuhanga sindaje ariko ndenda kujya kuhasura kubera ko hari abantu twakoranaga bamwe turi kugera tubonana ariko nabwiraga umuntu mu gakinjiro shushanya kiriya giti buriya bugeni nkazana ibintu biratangaje ku gakinjiro ariya seta nakoragayo amasaha n'abafite ikipe iba yuri ikorerayo ariko nge ntarakandagira naho bageragayo kamera kamera zabaga ziriyo muri somo ngomba kurikirana ikintu wakibaza ngo wabikoraga gute ubu nijyo ndi kwibaza ufite akazi muri China ufite amasomo ngira ngo PhD ntago urarangiza harabura utuntu dutoya hasigaye igihe kingana iki ngo PhD uyirangize iki gihembwe ndabandaje doktore impamyabumenyi y'ikirenga rwanda rufite abajene bameze neza kabisa ni doktora sujya gushize narayikubwiye ni impamyabumenyi y'ikirenga mu bintu bijyanye na engineering ntabwo ari za mpamyabumenyi z'ikirenga zisanzwe ni engineering niyo bita surveying engineering cyangwa se art of measurement engineering ikintu ukora ikintu twigamo ibintu byinshi cyane ni engineering imazemo imyaka myinshi cyane irenga 10 ntabwo nigeze nyivamo ariko twitugiramo ibindi bintu byinshi hari twe twita cyane ku ikoranabuhanga ubirimo ni nkaho ari ICT ku designinga gukora n'ibintu byinshi cyane ni art ni ubugeni yego bwa engineer twe tugeze rero hano ukuntu wagiye ubyenza kubaka udahari kujya mu gakinjiro kwa kundi umuntu akubwira ati ni 1500 bwishyure ukishyura 2500 bakugaruraga gute wabigenza gute kwishyura bagufite umuntu ukamuha amafaranga mpamvu ngo wajije ikibazo hari umuntu uri muri Canada cyangwa Brazil cyangwa Kuwait akaba nawe ari kubaka inzu i Kigali cyangwa i Muhanga akaba afite abantu yoherereza amafaranga buri munsi bagora bamubwira amafaranga ye bayamaze cyangwa amafaranga yabaye make nicyo kintu ndacyumva ariko biroroshye cyane hano igihugu cyacu kimaze gutera imbere mu ikoranabuhanga nibyo nakubwiye bino njyewe nizerera mu ikoranabuhanga iyo ryageze ahantu ibintu bihita bitungana ni ukuvuga ngo mu Rwanda hari uburyo bwinshi cyane hari amabanki banki biba byoroshye banki yacu dukunda cyane ibikora neza cyane ujya kuri momo abakozi bose njye mbishyura kuri momo uri muri China kuri momo barakora hano umuntu ukora isuku ndamwishyura n'igihumbi cya moto ndakishyura ukoresha apulikasiyo ya banki akajya kuri banki nkakora kuri momo serivisi nziza cyane iba yihuta no mu isogondo kuko kazi karakarangiza kandi kuri kamera hariya bakaza tukavugana gatoya mpita mba nagendanye nabo twakoranye bahita mwishyura wowe nangahe mesaje igihumbi n'ijana hatarengaho rimwe ryo kubikuza abanyarwanda bamaze kumenya ibyo bintu by'ikoranabuhanga urohereza amafaranga kuri
kana sindakora ku mafaranga y'u Rwanda sinzi nimba nawe akibaho sindakora nyina fatika yi hana sindanayakora kuva nava mu Bushinwa nyakoresha nahanga sindakora ku mafaranga sinzi ukoresha amafaranga ukore wohereza gusa pana gukora hano naho ngenda kuri momo akantu kose njya kuri ni banke biroroshye ikora nabanga y'igihugu kigeze nawe bya bintu byakera ngo umuntu ngo yubakaga ngo etage ayohereza amafaranga aziko ari ku etage yego yahagera gasanga na ni kigonye ari miliyoni n'ama miliyoni yohereje ntabwo bikibaho byo ngibyo ntabwo kibaho ntabwo bikibaho ayitera mbere ryara bikemwa abahombye ni mwihangane bavandi igihugu bihangane igihugu kimaze gutera imbere mu bintu by'ikoranabuhanga internet bayihuta wabonye inzu uburyo buri kantu na internet gakoresha twakoze iyo bita inzu y'ikoranabuhanga ibintu byose ushatse ukoraho ushatse inzu ukinjira muri no kuvuga ngo iyo ndi kuza ngeze mu birometero bitanu nsatira mu rugo inzu iti ngo mpamagara kuri telefone turabona ugiye kuhagera ese twagutegura inzu irahamagara ati birambuye inyoherereza message inzu ati turi kubona wenda kuhagera ese twagutegurira ko ikirere gisa nkaho hanze gisa nkaho gishyushye twagutegurira ikirere neza nkayibwira ndetse ikirere ntabwo muzi kirima nkunda bagahita bayishyiramo njye njya kuza nsanga hari donc hanze ubushyuhe bwawe no mu nzu hari gutya hameze iyo y'ibicunganwa nuko hanze hazamutse yo inzu ibifite ukuntu ibirwana nabyo njye ntabwo mbasha kumenya igishyira ku murongo byo birabimenya bana kuvuga ngo harashyushye ngo urasuffocatinga oya irabicunga ibicunga byamanuka ikabizamura njyewe ipfa kuba izi ngo ndiyo nk'ubu ngubu bibizi ko mpari ubu ngubu bizi kuri hano n'ama toilette akaba ari azi neza ko bose ariwe yakoreye wabonye ko iyo adatunganyije ntabwo ishobora gufunguka toilette bya bindi ujya kuzamura gutya ukabona toilette irimo yo yibwiye ngo ndaje imbonye idatungaje cyirwana no gukora isuku no gushyushya no gukora igihe tinashyushya hari ahantu wakwicara ugasanga hashyushya harimo temperature ukundo ibi no gusanitizinga nta bintu byo kuba byose ntabwo wikoraho iyo tekereza ko ibi bibizi ko hari umwandika bibizi ikabanza igakora amasuku igakora sanitizing igahanagura za mikorobe ikazica yarazika ngo kugufuza ukubaza ikintu wakaje kwibintu bitunganyije wakwinjira hangaha wahagera urugero gahita rukumenya urugi ntabwo nkoraho nabibonye rurakumenya rukavuga ati hari uburyo ngendaza gusa ipfa kumbona ntuze nangize ku nsetinga muzajya ngaruka oya aho tugira neza abashyitsi mugira abashyitsi hari ntuza duye umushyitsi ahari ntabwo tumu urufunguzo hano bya bintu ngo nataye urufunguzo hari umwanya wagenewe w'abashyitsi ugatumwongeramo umushyitsi urumva ngo abantu bari abubongeyemo kandi ibyo ntabwo biba bikureba iyo bagiye nyine bitusiba no kuri gate naho nahageze mbarana uguhita bafungura ko umushyitsi baba bamaze kumumenya cyane oye ibintu hano imbere hano ntabwo sinzi ukuntu nabivuga ni ukuri kw'imana umushyitsi baba ibintu byose buriya kuri gate baraguhamagara ufite umushyitsi nk'umuntu waje nta gahunda ntabwo ashobora kugera hano kuri gate uvuga aho ugiye indangamuntu bakayibika bagakora ndavuga nimero apana kuyisigarana barasikaninga bagahita bayita niko mu mahanga hari biriya ni nk'ibyiriya hari hakurya iriya mu Bushinwa no mu bindi bihugu byateye imbere igihugu cyateye imbere mu buryo budasanzwe hanyuma uburyo bwo kuyubaka ugapima gute se donc nk'uru rukuta ukavuga ati akabaho rekanye kari akabaho ndapima nte buriya kari yatarana interior design hari ibi byo gutegura mu mazu harimo ubwenge iyo uri kubaka nka gutya ntiwabonye bya bindi byo bibona televiziyo bihengamye bimeze gutya ugomba kuba ufite urabona kubwiye ko nkora injeniyeri y'ubugeni bujyanye n'ibipimo bifatika ibipimo nyabyo bivuga ngo niyo bita art of measurement engineering measurement bivuga ngo igipimo nishobora kuncika mu bintu buriya abakozi twakoranaga cyane bazi adashobora gukora ikosa nivuga ngo ikintu kiri kuri kangahe ese kiri kuri niho kiri buriya mubwiye ngo ngwino dukore tubinyuremo turebe ibyo wakoze ababizi ko yateyeho imetero neza arabizi kubera ko ufite ubwoko nicyo kintu mbona mpita mbona niyo naba ntavuze kuri kamera ukamenya ukuntu ibipimo bimeze nge ndenjeniyeri mu bintu nibyo ngibyo nge ndareba gusa none se kwa kundi umukozi buriya hari ikintu twasimbutse ufite amasomo uri kurangiza ufite akazi
apana muri China gusa mu bihugu bitandukanye ufite ubushakashatsi urimo ufite ibintu byinshi n'ama business n'ibintu bitandukanye ubi no gukurikirana umuyede wicana mu nzu urimo akora isoko cyangwa se urimo akaturuba ubikurikirana gute wabigenzaga gute ufite akazi muri China ufite amasomo ufite ibiki n'ibiki ubundi nibyo bintu nta nese ngende impyisi nano bakwambitsa amashashi ibintu byo kugura urumva ngo umuntu ngo yanyandurije ngo tapi oya nawe ntabwo ikunda nano ari uno mu burere nanya ama nkaryama ubu utabiryana nako ukubita ishashi hari imashini itikwambika ishashi y'ubwayi uyu ukinjira hari umuntu udashaka kuramo inkweto ishashi imashini itikwambika ishashi bazayiga itikwambika ishashi umwanda kuyanze ukawusigarana mu ishashi kameze neza ngo tukomeze ukagira mu nzu ahantu hose wabonye n'agatebe ushaka gukuramo ashaka gukuramo udashaka kandagira hari ishashi imashini mwa ishashi njye munsi hanyuma tubwira ukuntu iyo mirimo wayifatanyije biriya byo kuvuga ngo umuntu ngo akukora ikintu kimwe biriya ni impyisi byananiye ntabwo ngenda impyisi ni ukuvuga ngo ibintu nkora ntabwo njye nkunda umuntu umbwira ushaka kunsobanura mu kintu oya amazina y'inka ni hari abantu bitunze bizi ubuvanganzo nakubwiye ngo mvuga amazina y'inka buriya nuko ahantu nataramye buriya abo tuziranye benshi cyane b'umushinwa bo njya mbataramira njya nkora ibitaramo mbere najyaga nkora ibitaramo mu ntara nzengurukayo mbere ya y'umwaduko w'iyi covid icyorezo najyaga nzenguruka mu mushinwa nkora ibitaramo mba mbibutsa umuco w'ubuvanganzo amazina y'inka niyo twateranye nka ambasade yateranyije n'abanyarwanda nicyo kintu banze ubundi cyane kubataramira nta kindi nkunda gutaramira abantu ubundi mu rurimi rwacu ni ibintu byiza cyane hari basket ibintu byose njye mbikora bike ugiye kubisimbuka ibintu nabajije katabaragaruka byawe oya ntabwo nabisimbutse hari amasomo uwabifatanyaga gute ngo hari ibyo byose ndikubwira nibyo nakoraga nkabikora ariko n'ibi ngibi nkabikora uri kumva bidashoboka urumva ubushinwa ni igihugu cyihuta cyane ntabwo umuntu akora ibintu gake nshingiye ku byonze ntabwo ndahagera ni ibintu biba byihuta cyane iyo usigaye uba wasigaye ufite uruganda rukora inkweto n'aya mabrandi muri Malaysia Singapore niho bakora za nkweto ubwo bifatanyaga gute no gucunga ko biriya ntabwo mbicunga ariko biriya bifite abashinzwe kubikurikirana management yabyo ya logo naho bagenda babikoresha biriya ntabwo mbikurikirana hari itsinda ribishinzwe hano rero kumenya ko umufundi atakuririye icyatanu cyawe ahangaha ukuntu bimeze amasaha yahari atandukanye na hano akenshi ubundi nkunda kubonana n'abantu ba hano nyuma ya saa sita imasasita yo mu Bushinwa cyangwa y'i Kigali ibaye saa kumi n'ebyiri ya nimugoroba yo mu Bushinwa bivuga ngo ku manywa nkora mu Bushinwa nijoro mba ndikorera muri Afurika mba ndi i Kigali ndetse uru Rwanda ni ikoranabuhanga hano tuba turahe twebwe hano i Kigali tuba duhari ni ukuvuga saa kumi n'ebyiri ukicika gahunda zo mu Bushinwa mu Bushinwa mba nsoje none nkahita ntangira mu Rwanda mu Rwanda ubundi mba ndiyo neza cyane kurusha n'umuntu waho uburyo nkora nkurikirana ibintu mu Rwanda ntekereza ko abantu bandi b'abenjeniyeri bakomeye babikora ibi bintu ntabwo uriya mwanya bawukoresha kuko njye mba mpari kuri kamera mba ndiyo niyo mbonye telefone imenyesheje ko hari ikintu kibaye nk'umuntu afunguye nk'umuryango mpita ndebaho gato ninde winjiye aho ngaho bimeze bite ninde winjiye nkamureba kandi ikindi cya mbere nyuma ya saa sita urumva mba natanze gahunda mu gitondo mu gitondo saa mbiri hano akazi gatangiye saa moya n'igice ibaye nyuma ya saa sita hariya mba ndi muri poze hariya uri muri poze ikindi kandi uri kuri kamera na yana rekodinze ku buryo ushobora gusubiza inyuma nkareba aya masaha akoze neza hano batangiye mba ngiye muri poze hariya nkatanga amabwiriza y'uko ukuntu ibintu biri buze gukorwa hano mbafite umuntu wumva ibitekerezo byanjye akamushyiramo ibyo nkaho urabyumvise neza nabyumvise bikore gutyo uko nyine ntugire ikintu ahubwo ndetse abakozi mwabwira umuntu ariko mwari mu bosi yaratuvunisha urabona none se abakozi ako kantu barakagira oya njye dukorana n'umuntu ibintu twumvikanye oya nyine nkine urumva ntubu hari oya njye akantu nyine mpari ariko se simba mpari gute
ukubuye subwo numva ibintu bavuga baganira ngewe ibintu bavuga mbambyumva bavuze ikintu kitajya ni nyungu zanje ziterambere muhindura ibiganiro muganira ibintu bineze imbere uvuga ngo motivation mwankurajanye muganya amagambo abatera ingufu ari nk'umuntu ushobora kuzana mu nk'icyo nk'ako kango ariko rero ngo ngiye ngo ndane uvuga se ngo ngiye mpita mubwira amagambo ibyo bintu iyo ngenga bitekereza uburi gushyiramo abandi bantu hita wigendera eh ahita agenda ngo ngo nta kibazo kuko ibyo bibaho ariko hano ushobora kubona ibintu byose amagambo ibintu bari kuvuga ariko siko baje ku kazi baravuga ibiki bitari by'akazi baganiriye ibitekerezo bijyanye n'akazi barimo byajyaga bibaho ariko byaje gukemuka hari umuntu uba ushinzwe kubareba hano nanjye mba mpari ariko birakemuka mu buryo buri virtuel birakunda hanyuma ubushize twaganiriye waguze iyi nzu uvuga mu buryo bugiye buhinnye bintu wagiye ukora ubu ntabwo numva uburyo wabaye umu DJ amazina y'inka umuririmbyi ubu mukinnyi wa basket ubu mutoza basket wiga siyanse wigisha igishinwa wigisha indimi zigera muri zirindwi mpuzamahanga ibyo bintu ni gute wabigezeho kandi uri umusiyantifike urumva umusiyantifike uzi basket uvuga indimi zirindwi umunani ariko z'ikinyarwanda kudagishyira urumva ayo mazina y'inka yantunze urumva atari ururimi rwacu urumva ndashaka kumenya uburyo wabigenje kariya zitandukanye zose uzijyemo uziventuringamo kandi uzimenye bya nyabyo pana kuvuga ngo nzi amazina y'inka byo kubeshya nzi ikinyarwanda byo kubeshya ntabwo ikinyarwanda nizi byo kubeshya nzi ikinyarwanda ku buryo bushobora kuntunga ndi kuvuga gusa mvuga ikinyarwanda gusa hari abantu njye nyobora imisango y'ubukwe mu bushinwa se oya nkiri hano ukiri hano warabe hano havuye ndanye mfite impamyabumenyi ya injeniyora hano ni icyiciro cya kangabwo cya kaminuza cya kabiri ubu nakoze ibintu bijyanye n'umuco cyane muri kaminuza nari minisitiri w'umuco na siporo muri kaminuza y'u rwanda iryo shami nigagaho nari minisitiri w'umuco na siporo igihe cy'imyaka myinshi naramaze imyaka ine imyaka itatu irenga ni minisitiri w'umuco na siporo muri kaminuza umuco ngerageza uburyo dufite itorero rikomeye cyane dukora ibikorwa byinshi cyane ku bituma tubungabunga umuco wacu kugira ngo utazacinjisha warumbajije nari nkubajije uburyo wagiye uhuza ibyo ugenda ubihuza biragoye ibi bintu ntabwo nabyita gute njye simbizi ntabwo nigeze ndimo ndihiringa muri ibyo bintu none se ugiga gute nyine uburyo uvuga uti noneho ngiye kwiga basket oya ntabwo ibyo bintu mbizi nihiringa gutyo kuko nakubwiye ko turiho hari akantu ngo turiho kugira ngo turiho kugira ngo twige ntabwo twige kugira ngo turiho ako kantu reka gasubiremo mukumve reka abajene bakumve mu buryo bwiza turiho kugira ngo twige ntabwo twiga kugira ngo tubeho pano kwako ni ngo nindangiza ngo nzajye gusaba akazi ngo reka nige nindangiza ngo nzahita nkora mbeho neza kuki se utariho neza wiga kuki udashaka kubaho neza wiga ngo niniga umuntu ugasanga aragiye aje azanye igipapuro akaguhahira ku kigo cy'indege Kanombe azanye igipapuro gusa aje ngo ngo kubaho neza yazanye iki ubu ngubu aba yiga kugira ngo abeho akibagirwa ko twiga kugira ngo twe tubeho ko tubaho kugira ngo twige turiho ngo twebwe kugira ngo twige ntabwo twige kugira ngo tubeho ni ukuvuga ngo kwiga ntibishira uguma wiga ahubwo ibyo wize urabikoresha ubikoresheje bikubyara umusaruro nimba wize amazina y'inka buri wa gatandatu uba ufite ahantu uvugira inka ntabwo najyaga ndaba igihugu cyose ngizenguruka icyo gihe nimba uvanga umuziki vanga umuziki ubeho niba wize ubwubatsi injeniyora kuki ushaka kuba nakubwiye amaproje nakoze mu gihugu cy'u Burundi akoze igihugu cy'u Burundi atarasa hidroelectrike igihugu intara hafi ya zose i Burundi tuhagira abantu benshi cyane uzi u Burundi koko ahantu bita za murambya mwaro ruyigi cankuzo bujumbura rirare
naza gitega twabagana igitegano muri hotel bitaga Elena ndabyibuka ari hotel nziza cyane ubu ni kirundi nacyo twakije twakivuza mu ndi muvuga ndanze kirundi reka reka bizimye ari iyo ndi Burundi mba ndi nko mu rugo buriya ntabwo yagishyizemo ntabwo yagishyizemo iyo ndi Burundi mba ndi nko mu rugo twakoraga ku migezi aho ngaho kwa gatanu tujye Bujumbura tukajya kunezererwa I Burundi tanezerewe nta umuntu tanezerewe ntabwo agomba kuba I Burundi kwa gatanu mugomba kujya kunezererwa hano bita ku musenyi BJ Tanganyika uvuga ngo twakoraga mu migezi hari mu byaro hari imigezi igiri hari za mwaro za muramvya gitega za za ruyigi ujya za canguzo gutyo hari imigezi yabo bagira yitwa rubyiro rubyironza kayoke ni imigezi bo abantu babo mu Burundi bahita banyuka arabita kubera ati rubyironza ndayize za rubyiro ndazize nge nabaga ndiyo ngiyo hagati y'imisozi igihugu cyose atrasi de electrique trabaho nari kumbwira ubushize iyo ni umushinga munini cyane uruko hari imishinga twakoze myinshi turi muri kaminuza twiga hari umushinga umwe akubwira aho ngaho twahuye ndi gukora proje yindi ntabwo nyine twebwe turiho kugira ngo twige ntabwo twiye kugira ngo ni ukuvuga ngo ikintu se kirizana cyangwa ufata umwanya ukavuga uti ngiye kwiga iki kintu mpaka nkimenye nka interior design nk'iyi interior design and home automation nabonye batubeshya mu rugo ntiwahageze mbese hari ikintu nigeze mvuga nta kintu navuga niba ufite interior design uze kureba iyi video ibi ngibi niba hari ikiganiro kera nigeze gukorana n'umunyamakuru umwe sinibuka ni ikihe kinyamakuru ariko yaradusanze kuri ambasade y'abashinwa tugiye kujya mu Bushinwa ndabyibuka aratubaza ati se ikintu mugiye mu Bushinwa gukora ni iki ingamba ni izihe genda mubwira ni tugiye guhaha ubumenyi ni ntuzi ni the new times mwaganiriye eh byashoboka the new times ni kera hashize nk'imyaka hafi simbyibuka hafi umunani gutyo the new times ndabyibuka twari tukiri bato icyo gihe tuvuga tuti tujye gushaka ubumenyi nitubona tuzabuzane ubumenyi bwubaka igihugu kubera ko ibintu abara ni amakuru buriya no gukira ni amakuru gukira ni amakuru mbese waba ufite amakuru kuri buri kintu ibi ngibi ubona nibyo nize ni bimwe mu byo nize urumva nk'ibi ngibi bya automation gufata inzu ukayigira ugashyiramo hari harimo ikoranabuhanga ryinshi cyane hari n'ikoranabuhanga ry'abashinwa ikoranabuhanga ry'abashinwa mfata ikoranabuhanga ry'abanyaburayi n'iry'abanyamerika n'iry'aba google google na noneho ndazihuza nkora nzihuriza hamwe nkora uburyo zigomba gukorana zose zombi zunga ubumwe nzungisha ubumwe noneho njyewe nkajya nzibwira zikareba uburyo zinshakira igisubizo zikoreye hamwe ibyo ni bimwe mu bumenyi ry'amashini nakoze nakubwiye ubushize iriya mashini ni ubwoko butandukanye bw'amamashini bwa sensors amapareri mpuriza hamwe hari uburyo ampa amakuru nkeneye yabanje kuvugana yose ndaza kuyigarukaho utaza kuyijyaho ibyo rero urumva n'ubumenyi twakoze twize ni gute nafate ubumenyi nkabukora hano ko bikorwa n'ahandi nkabuzana ubumenyi nka tukabwereka abanyarwanda tukanabibakorera turabikora bino ndabikora abantu bambira kano ni kamera ushyiraho kamera ukajya ukabona imbere nko gukurikirana nk'ibikorwa nk'ibi by'amazu urabikora ari kubikora abakozi mfite ikipe bino bintu wabonye abakobwa basetinga ibintu hano ni byo byikora n'abana b'abanyarwanda bariya shema yari imara reba gutya bafite ubumenyi urabigisha ko ibintu mugende kandi ukabigisha udahari ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ngombwa si ngombwa kuba ngewe ariko ntaba ariko kuki uri kwankura ngewe amasaha mara mu Rwanda yazi omara ngewe mara ngeze wazaje hano mu rugo ukareba si ngufungurira si ngombwa umushyitsi yaje ntabwo ari ngombwa ko hari umuntu umufungura hano uri no muri cyane uramufungurira hamamagara njye mufungura umuryango akinjira nkabwira inzu ko dufite umushyitsi inzu ikamushyirira ikamubaza ese urashaka iki ukunda iki dufite televiziyo tugushyireho iki akavugana akayibwira umuntu nkamwereka muri firigo
birimo birakagenda gafata tukicara tukaganira tukaganira rimo bushinwa uri kuri kaga hano mutembereza mu byumba hano hose abakiriya bamwe tuba dufite badufasha dukorana araza kareba ibintu akaba ati ngenda shaka inorido turereba tukaganira baraho amane uhereza umuntu akagenda gahita afata ibipimo byuzuye nk'ipimira ukipimira ndabyipimira nago wajya kubimpimira nago ushoboka kuko nakubwiye ko njye niga bya art of measurement engineering cyane ibi art ari kirimo ibipimo bidahusha kuko burya abantu bapima ntabwo ari abantu bose ufata metero ukajya gutyo ugira ngo ibipimo ntabwo ari umuntu wese wapfa kuzana ibipimo hari amabwiriza ushobora kwihengeka biratandukana uburebure ushobora ushobora kwihina cyangwa ikazamuka bira n'ubuhanga nabyo birigwa ndabyipimira ngira umuntu akagenda nkagera nkabyipimira nka pirari niyandikira hanyuma byose nayikora iby'indimi baskete gukora imyambaro amabrand atandukanye indimi nakubwiye uburyo nzivugamo ikinyarwanda si ugira ngo bampiga si bakeya cyane ni bake cyane kuko abantu bakivuga kikabatunga ni bake bikora ku buryo bumpa amafaranga ntabwo niga ngo ibintu byo kwiga ngo njye kubimenya izo zose zaranga buri kintu apana kuvuga gusa ngo genda ikinyarwanda cyarantunze muri kaminuza hamwe abantu baba bavuga ngo buruse ni nke n'iki n'iki ntabwo naburaga amafaranga ibihumbi byanjye hafi 200 umuziki nawuvangaga hariya mu mutara mfite ibintu bifite ibyuma byanjye mfite sound system byose wabyigiye he bihuza umuziki nawe kumbi ubushize muri Tusker project kera muri Nairobi Nairobi amateka ya Nairobi nayo yakubwiye yego niwe yabyize bari mfite amateka akomeye cyane muri Nairobi naho kwibwa ubumenyi nje ntangira kubukoresha hano na DJ imyaka igeze muri 4 agace k'uburasirazuba nari DJ ukaze ndi hari ugafite karagace nari gafite k'uburasirazuba mfite hoteli mfite club ikomeye cyane uburasirazuba abahanzi se batanciye mu kugira ngo nibanga ndimo ndavanga imiziki y'abantu bahanzi bakuru ukamenya kubyina nabonye ama dance kubyina nabaye umwarimu wo kubyina n'igisha kubyina nabaye umwarimu wo kubyina kubyina urumva nari surumva umuziki nashobora kujya muri club mvanga umuziki nkajya iminsi 336 umwaka nasibyeho umunsi umwe kuwubuzima niyo bwari buri cyane ntabwo uragomba gusibayo urumva uri gucurangura nabyina njye ndabyina mubyinnye narabyigishije aho nagiye nyura za Shanghai za Beijing nabyaga nigisha abana ibintu bya kubyina ndi nkora ibintu bijyanye na bya bintu byo kwivunagura turatwa abamedi biriya nibyo nakoraga cyane n'igihe ariko ndacyabimenye ndacyabizi ariko muri iyi minsi ho hari utuntu ntabasha gukora mfite umwarimu w'umuziki unyigisha kubyina wagenda akabyiga akaza akabikwigisha mubaza ibigezweho akanyuriramo kubera ko kubifata byo biroroshye urumva ni ntabwo bingora muri iyi minsi byo hari utuntu tutarutungora two muri Afurika harimo utuntu tubiba turi kuza twashakusha ko nazagwaragwara ntabwo bapfa kubimenya aho nanjye nkora umwitozo hanyuma indimi se ikidage wakiri cyaguhaye iki ntacyo nacyo ushize atubwiye ukuntu wakimenye ntabwo igitaliyani igifaransa icyongereza cyo ni ibintu biri bisanzwe swahili indimi ofete na mu bundi ntabwo nk'ikinyarwanda cy'urumva ni icyacu ikirundi wakoreyeyo ni bene wacu ikirundi ndakizi neza kuko ariya buriya dutuye twabaga kera i Bugesera ni ugenda gake cyane metero ukaba uri ahantu bita ingozi icyongereza twarakize hano mu ishuri kaminuza nize mu cyongereza igifaransa nize muri primaire na secondaire mu gifaransa igiswahili nabaye muri kenya ariko igifaransa twize ntabwo umuntu yashobora kuba yamenya ibintu neza nicyo kibazo kiriya gifaransa buriya icyo ngicyo akuntu uvuze ni sawa twigaga cyaramvunnye igifaransa kubera ko hari ukuntu bakuru batwigishaga ngo ukakubwira ibintu tukabifata gutyo ngo rafore danse ukibaza tukabifata gutyo noneho akagerekaho ngo ni ishyamba ribyina danse ntabitandukanye neza
cyangwa ngo fore fore nta mu Faransa yabwira ngo fore nta ibyo ni kujya ngo mbikosore byarangoye fore na fore la fore none ngo la fore dance ni cyamba ribyina urumva nka ku kantu kujya ngo mveyo byarangoye byafashe imyaka ibiri muri abiru cyora ntekereza ko ahubwo gutangira ari byo byoroshye kurusha kujya kuba kikurimo cy'amafuta nabwiye nakunda gufata cyane mu mutwe ntiga muri primaire ari definition batwigishije aka twigaga science yo bitaga ST science et technologie élémentaire non la définition batwigishije yitwa ngo mécanicien et mécanicien est un ouvrier qui fait des assemblages ou des réparations sur des machines nuko twavugaga ako ka definition niko kari mu myaka hafi 20 ishize niko kari ubu ngubu mu bita ngo mécanicien est un ouvrier qui fait des assemblages ou des réparations sur des machines uko kari niko kari kanditse mu bitabo nabifataga nge byose nabinywaga nakabwiye mu Faransa arambwira ngo ntabyumva ngereza kumusubiramo ibintu indirimbo batwigishaga ngo arakere fote de manara promene projet universitaire ewan mu Faransa arambwira ati ibintu kuvuga simbi n'ese uri kuvuga urwi wacu nari mbiza ariko ko bigoye ariko hari iwacu ku ishuri iwacu iyo masters uba ugomba kwiga ubana n'umuntu icyumba kimwe mfite imitanda bibiri ngero najyagayo mamaze imyaka myinshi cyane najyagayo mbere nkiga muri maîtrise kera nkiga muri maîtrise najyaga njyayo mu biro by'ishuri nkabwira ndashaka umufaransa kuko turaziranye nyine hariya nshaka umufaransa bagataha mu tubana mu cyumba w'umufaransa nagiye gusaba umufaransa mu batubana imyaka ibiri yigaga maîtrise icyo gihe yiga maîtrise y'imyaka ibiri yari akoraga maîtrise y'imyaka ine umva yaje twiyobanya imyaka ibiri nkomeza indi myaka ibiri ngo njyakiraho umudage nyuma y'indi ibiri umudage nawe mubana indi ibiri mu nzu ariko ururimi rwo nize masters nize ikidage ku ishuri iwacu iriya shuri niryo ryatangijwe n'abadage kera mu myaka ijana na cumi nayo ashize urumva abadage rero bafitanye umubano mwiza cyane n'ikigo urumva isomo hari ukuntu ugiye kwiga baguha uburyo bwo kwiga urundi rurimi rumwe rutari urwo wigamo kuko njye niga mu gishinwa injenero yanjye nyikora mu gishinwa ibintu byose njye mbikora mu gishinwa kuva masters njye nize mu gishinwa ukakivuga neza se nk'abashinwa nakubwiye njyewe nimba hari umuntu unzi uzi igishinwa cyanjye ku kigo aho ngaho ndi nta muntu wari wakorera rekodi baravuga igishinwa nk'icyo mvugayo imyaka ishize ari ijana na mu banyafurika oya bose kuki uri gufata abanyafurika gusoma oya bantu bize oya uri kubeshya navuze igishinwa njye njya kwiga igishinwa bakoze karase bagiraga bcd efg EF nigayo ngezeyo icyo gihe niga muri F amakarasi yabararangira mu gihembwe cya mbere bankorera ishuri ryanjye rya G rya wenyine G njyenyine nagombaga kwiga ukiga wenyine ariko abantu ko bahize se muri komenti none bazagira ubivuga none bakoze karasi ya G nta wundi muntu naravuyemo ndangije bahita barisiba iryo shuri rya G nta muryo ari yongera kubaho kuva icyo gihe se ntabwo wayibonye tuharete ko tuba tuganira wenda igishinwa ntabwo ari n'abashinwa abenshi ngewe mvuga ni umushinwa ntabwo ashobora kumenya kuri telefone ko ntari umushinwa reka da oya arambona ahubwo gatatu ngo nanjye kureba umushinwa imyaka ijana ishize niwe wavuze igishinwa neza kuri icyo kigo ni ahantu barerera abana bigira ururimi batoreza abana kwiga ururimi umwaka bakabajya mu bindi bigo ni irerero ry'ururimi nta wundi muntu wari wabikora nawe ubwo abaye ahari wenda wakumva nk'umuntu amuvuze nawe igishinwa tukivuyeho mu buryo bw'amafaranga igishinwa nyine ibi byose dukora ni ukubera igishinwa cyatanze umusaruro
kidaje urumva biroroshye ariko nabwo nge nabwo nigeze mbyihiringa kuko nabwo nabyigaga ngo binunge ngo kujya ngo nimbisoze nzabone certificate mbiho ntazo certificate ari ndafite aho ibyo ndi mu ishuri birote nyina byanditseho kidaje nibyo byo byanditseho nibiki ariko nese barano nzajya gukwerekana ngo uzi kidaje ngo yago bagwa akazi none ngo byakarusho ukabuze ni kidaje oya agoda shaka kwiga icyespanyoro ho sinzi nimba igiportuge urakize icyespanyoro cyo nshaka gushyiraho ndebe mu minsi iri imbere kuko kwiga ni fan kwiga ni fan uramutse utize kujya ngo uzabeho igitaliyani cyo wakimenye nacyo ni muri ubwo buryo igitaliyani rero nkiri mutoya niga muri primaire nagize ubita papa muri batisimu muri katolika umutaliyani none tubanaho imyaka ibiri noneho nyuma arakinkundisha gusa nyuma nkuze urumva nagihisemo ntangira kugikora cyane kubera ko numvaga ko twarakominikanaga numva ndagikunze ariko niwe wabinkundishije ntabwo ari uko nari mfite izindi nzozi zindi zijyanye n'igitaliyani ngeze ahantu twakoreraga icyo gihe dukoreye poroje y'i Burundi hari umuntu wakivugaga numva ndaryohewe nawe rwose twavugana numva ndaryohewe ubundi indimi ngenzi ikora nko ziranryohera ariko wumve ko nimba nzikoze nzikora ku buryo bw'ijana ku ijana gutyo ari kumureba neza shema cyangwa yicare gutya asubiye inyuma gatoya nzikora njye mu buryo subira inyuma gatoya akataba tutaza gutuburira abantu bakurebe mu buryo ugarutse imbere nka yanjye kandi rwese ari twatarashye okay nge nikundira indimi ndabizikunda kandi indimi nayo ni hari abantu biga indimi gusa muri secondaire wize ibiki muri secondaire nize amasiyansi imibare fizike na shimi kera abigaga imibare twarababazaga ngo imibare mwiga muzayimaza iki imibare wize wayikoresheje iki kugira ngo kwantu abantu bakibaza bataragera wenda muri doktora bamenye ibyo ari byo bamenye icyo bifasha umuntu yamaze kugejura ubundi nk'ibintu nkora byinshi cyane bishingiye ku burezi bw'ibanze nabonye mu Rwanda nk'imibare ni urugero mbwiye imibare hari akantu twize bitaga logique mathématique ako kantu ushyiramo ibintu uri gukora uri gushyiramo logique iri mathématique apana gushyiramo logique gusa yo gutekereza urashyize ngo logique yo gutekereza udashyiramo imibare uratekereza gute nihajyamo imibare urabikora byange ukantu ngo logique iri mathématique n'abakozi banjye tukorana uri kunganiriza udashyiramo imibare ntabwo dushoboka kuko urumva ni measurement umbwira umubare ukambwira ngo iki cyuma ni 10,000 cyangwa ugatuma ngo wenda urubaho imbaho ugatandikaho nka wenda miliyoni wenda 20 kuki zitavuze rumwe ugakuba rimwe aya ngayo kubye n'inshuro izi bihwanye n'ibihumbi kuki ufite ubunebwe bwo gukoresha imibare nyine ukoresha logique kuko njye ndi bwumve logique iri mathématique imibare iyo uri kubivuga njye mba nyumva ngahita mbihuza akantu mu bintu ukora ushyizemo logique mathématique ntabwo ushobora gukena ntabwo ubaho ako kantu udashyizemo logique mathématique mu bindi abakene ntabwo bashyiramo logique mathématique ntabwo ubaho iyo ushyiramo logique mathématique mu kintu cyose ntushobora gukena ntabwo bishoboka ushyiramo imibare ujya wumva akantu bavuga ngo uriya muntu agira imibare uriya muntu aratekereza ariko mu buryo bw'imibare ni logique ako kantu turakiga muri twarakize logique mathématique ako kantu nakuyemo muri secondaire kamfashije n'ubu akandi ni uko bita derive na integrale izo bita ubwo mu kinyarwanda twabita nko gukuramo ariko integrale ni ugusubiza ahavuye urumva harimo imibare kumva uvuga ngo aho ukuyemo ni uvuga ngo ushobora kugira amafaranga ariko amafaranga yose arashira iyo derive ukomeje ukora derive utita kuri urakenye karabaye ese amafaranga umuntu wese ntiyayatunga ariko umuntu wese yagumana amafaranga umuntu wese yayatunga
ariko ntagara umuntu wese yagumana bora nuva ngo umuntu ashaka kubana mu buryo bwa bwa heritage kuwibabaka akavuka nyine bahita bamuha umugabane we akabagize muri yari murage nako ntagura ari kuva ko yatunga igihe gito cyane abayibereye ahandi hasi ariko yazi akukanuka logique mathématique na dérivée et intégrale ese ni nkuramo nimba abantu baje tukanywa akabasohokana hakavaho ya ntatekereza uzaza ya intégrale arashira mba ndokakabarwa twaganire hanyuma akakandi ngo shimi nka muri shimi shimi ya tableau périodique batwishaga tableau périodique eriya nare narayiborotse yose yose twibwara ukuntu twayigaga duhirinye kubera yuko ni tronc commun hari uburyo twega hari amaherema twahishaga ngo umuntu ngo yayiga ngo yiga ngagiye muri bioshi ngo muri bioshi yafatire yose hihe urumva nta kintu siga twakora ngo hihe mi boss no fine na magari space clarica ngo sikativa kuromani labuzire zena wo muri tronc commun kugeza ubu ngo amaherema shimik yose urabyo nshyize muri kuyumva harayo ntazinye kubera ko twebwe twize ari ukuntu duhenda oya yo mbese njye nyirambura yose ugahita uyifata mu mutwe nubwo uracyayibuka bana yose ubu nahita nyamanuka ubundi nuko ntabwo ari ikiganiro ariko hariya rero muri shimi shimi ngo ubure ngo yatumariye ikintu shimi yari forumire imwe ya forumire bita forumire ya glikoze isukari wongemo amazi iriya yaramfashije cyane nari kunze ntabwo nayibagirwa leta ngo ni CCCH12 O6 ushyizeho oxygen bikagenda ugashyiramo katalizeri bigatanga energy uteranyijeho umwuka mubi uteranyijeho n'amazi ahita agenda sevapore biri muri shimira guca kuzayibagirwa kubera ko iformule niyo umuntu wayimpaye nayikoreshaga mu kwiga iyo systeme abantu twiganye nageraga systeme bitaga KMG abantu twiganye barayizi KMG bivuga ni katabarwa murenzi Gilbert eh yari yange ni systeme nakoresheje mu buryo bwo kwiga nayo mfite principe ivuga ko ushobora kuba umugabo mu minsi 90 cyangwa ukabimbwa mu minsi 90 ubwo iyo formule rero hano yamfashije twe turi kwiga shimi umushuti wanjye arayinyereka uri butari muri kaminuza y'ubutarambwe ati no formule uri muri kaminuza uri muri secondaire ndi muri secondaire ariko ari igihe kimwe namaze muri kaminuza y'u Rwanda ngiye gushaka ubumenyi kubera ko natekereje ko narangaye mbona igihe gisigaye n'igitoya biba ngombwa ko nshyiramo imbaraga z'umurengera ukajya kugishakira muri kaminuza hano uri secondaire aha ni ukwihinga burya hari umugani umwe mu nshuti yanjye yaciye ntabwo mu bitabo by'u Rwanda ntabwo ubamo ya cyumugari mwiza cyane ngiye mpita mufata yaravuze ngo akeza karimenya inkoko y'umweru kicungira igisiga akeza karimenya inkoko y'umweru kicungira igisiga yarawuce ndamureba yarawukoze uwo mugani ndamureba ndabona wakoze bivuga ngo inkoko y'umweru hari igihe biri kumwe n'udushwi bivukana ariko yo ibigaragara cyane kurusha twa dushwa itundi dusa n'ubutaka igisiga rero niyo noneho iyo yavutse isa n'umweru igomba kuba ikisinga twa tundi turimo turirahiriza twiryohera twiryoheye twihishe nko mu masaka rero turi kwitumeze neza kandi dusa n'ubutaka ntabwo igisiga kiri kutubona neza iyo umweru rero yo igomba kubyimenyera igomba kuba iri ko itora yo yari kwinareba hejuru akeza karimenya nkuko y'umweru kicungira igisiga niyishinga twa tundi kabaye igisiga kera niyo kiri gutware twa turi turasigara nanjye narabirebye mbona ibintu byawe ugomba kubimenya nararebye icyo gihe twebwe niho hahise haza twiga twigaga math physique bahita bakora math physique shimi baca bimo biriya bice mbona shimi nsabwa kugira ngo nkore cya leta mbona ishobora kuba ikomeye cyane kuko twiga amasaha makeya niba ari abiri mu cyumweru wa bioshimi urumva aho bigaga bioshimi bigaga amasaha menshi so ntekereza ko naba nararangaye wenda mu myaka yabanje mpita njya muri kaminuza mu mushuti wanjye wari uriyo wigaga medecine turavugana mbere ko ari umushuti we
wigire ahantu mu butumwa wa suspense ari umwanya muri kaminuza ya rebu kunanyaranja akonagiye yo na niberamo ariko kufasha bwo mushuti barakumakiza baramakiza baramakiza baranyigisha makizari bampa abanyeshuri muri kaminuza ndabasuhuje abantu bamfashije ndabasuhuje muri kaminuza baranyigisha koko banyisha makizari keshimi abana beza cyane bampa bumenyi nasubiye muri sogonde mu giyemwe cyanyuma muri dorasare niga ntago nigeze na twageraga ku ishuri leta rubyo dufashaga binyuze muri farije bakaduha ibikoresho matora ukabisanga n'ibikingenge nta matora nigeze naka ibyo nkubwira abantu twiganye babare muri sogonde rugenda nta matera uyu twazisangaga yo leta yaradufashaga na matera uragirenga nge nayo natse naravuze n'iminsi 90 mezi atatu ijana yo kutwayimaze twiruka mu misozi baduhiga iyi 90 ni gute ndahanga ntajya karase kumva ne bumenye tsinde kino kizamini ntaryamye ntabwo nigeze ndyama ntabwo nigeze ndyama ndakoresha formula ya shimi no kuba sisi se ashinduze osis uterejeje oxygen bigatanga energy na CO2 na H2O umushuti yarambwiye ati rero hano ngiye formula yicuritse shamara twiye ngo Mindo kapoto sentence. Iyo ni formule ya energy. Uburyo energy iboneka mu energy dukoresha mu mubiri. Nge urumva yarambwiye ati ufata ubuki, gafata ubuki, nari nafashe ubuki ndagutwara, gafata ubuki, nashyira nkafata ibiko bibiri by'ubuki nkatanwa amazi, nkakora sport nkatanwa amazi. Ubikuriye mu cyaro. Nabwikuriraga ku cyaro. Bwiza cyane. Ibiko bibiri amazi bikivangura. Energy njye nasigarana urumva amazi bizi cyo biro byahitaga bigera nkasigaranirije nicaraga mu ishuri saa 12 mvuye muri sport etude itangiye nkavamo saa 1 za mitondo yakunkurije ka gaformule kashimira urumva je mushimiye kumara iki ugakomeza mu ishuri nyine bisanzwe umwana wagerageje kwigana iyo systeme yarasaze ndamusuje oya nabwo ndi kubeshya muri comment ubwo azakubwira izina rye ufite umwana umwe yagerageje gukoresha systeme niba yaragize ubwo bakagira ngo ibintu byakomeye nawe ntiyize neza ari umuhanga ashaka gukoresha iyo systeme ariko ntekereza ko yagize ikibazo nyine byo yaracanganyikiwe ese asara akoresha iyo systeme ke bamuha repo medicale ahubwo arimo n'icya leta kuba cyarangiye yarasaze ibyo ari kubwira muri comment bwa bantu ibintu nkubwira ni ubuzima twa twaranyuze hano muri comment ari kubwira washobora ko we nta energy yari afite yakoresha imbaraga adafite wenda uburyo agaruza za energy bituma asara urumva ishimi rero urumva we yarandokoye nanjye ubwo nawe ko narasaze hanyuma rero ni gute hari uvumbuzi wakoze bunakomeye kuva isi yaremwa niwe wa mbere wabikoze ni ibintu biri aho ngaho byanditse ahantu hose ari proof ubushize tuganira wabivuzeho kubera ukuntu twari twagize focus kuri business yari yo estate wari watubwiraga uburyo wayinjiyemo no gutekereza u Rwanda mu gihe kiri imbere muri 2050 ngo niko watubwiye niho watekerezaga kandi kuko urebye 2050 watubwiraga ni hano twicaye ndakurahiye ahangaha ni rwabona ureba KST wicaye hano sha neza ariko yapana byandi uvuga ngo urumva ngo yewe igihugu ni umubeya ngo ndi inyamata ngo ahantu ngo ukuntu ngo mukari umuna ngo ngere junior giti mani ngwino ture hano Kigali kuvisi yaremwa ni wowe wakoze buriya buvumbuzi butuma umuntu abasha kudetectinga obstacle iri imbere umuntu atwaye gari ya moshi hari abantu babonye babi babikerensa bavuga bati oya none se uyu mutipe harya nuwahe iririma none se imana abantu bakiyemera hari komateri zirenga ibihumbi bingahe na like ibihumbi nka bitandatu ariko mbere habagaho dislike usibye ko Google bakoze bakinnye n'amahindi zacu dislike button bayikuraho by'umwihariko hari abantu batabyumvise neza hari abantu batabyemeye hari abantu bake bagiye gusoma bumva neza ibyo bababwiraga ubwo nabahanga nyine kuko umuntu w'umuswa hari igihe aza kuvuga gusa atarakora ataratekereza neza akaza avuga ngo hoya muruzeri
abaruzeri baza bahakana iteka byagenze gute kugira ngo ube uwa mbere ku isi kuva isi yaremwa wakoze icyo kintu wakoze ubwo buvumbuzi sabe karakantu uhita ka ruganda biki na kantu gatoya kiyongereye kuri kiriya kinyabiziga kirukanka ubu ngubu cya mbere ku isi cyo dufite umuvuduko wa mbere ku isi ibihumbi 600 ibirometero 600 mu isaha ubundi hari ikintu kimwe ubundi bita ngo ubuvumbuzi ntabwo ari ngombwa ko ubyumvisha abantu kuko n'ese ubu hano turi barumva atari mu rugo se hari abantu ese barabitoragura bino ntabwo mbizi hari ukuntu abantu babatekereza bitandukanye n'uko umuntu atekereza ni ukuvuga ngo rero uriye umuntu wenyine ni urwego rw'imitekerereze abafite ariko iyo ageze ku rwego rw'imitekerereze uriya akavuga cyokora avuze nk'indimi nibura nk'eshanu cyangwa isheshanu oya rumwe neza ahubwo ni rumwe nk'ariye nibura ashobora guhita bati abavuga indimi zirenze eshanu ubwo ntabwo babashe kwandika ibyo ngibyo ubundi icyo bita ubuvumbuzi nuvuga ngo umuntu avumbuye telefone ntabwo ari wavumbuye bateri sinzi niba uri kubyumva yego nibyo nta nubwo we ari we wavumbuye buriya umuntu avumbuye telefone iyi telefone dukoresha ntabwo ari wakoze bateri ntabwo ari wakoze uburyo bwa Android system Android we icyo ni ubuvumbuzi bw'ubuvumbuzi ni ukuvuga ngo uyu muntu yaravumbuye kubasha gufata ibintu bitandukanye ari iyo bateri wa muntu wundi yavumbuye sisiteme y'undi muntu nawe yavumbuye gufata n'undi wavumbuye utundi tuntu twinshi cyane turimo telefone ubwo ntabwo tutuzi we akaduhuza tw'abandi utwo tuntu tw'abandi akaduhuza agakoramo ikintu kimwe urabyumva cyane ni ukuvuga ngo twebwe icyo twakoze ni ubuvumbuzi invention nuvuga ngo umuntu uvumbura gari ya moshi cyangwa se imodoka atandukanye wenda n'ukora moteri bishobora kuba bitandukanye yego nuvuga ngo twe dufata twafashe bya bintu nakubwiraga nyine by'ama sensors ibyuma bigiye bitandukanye ngira ngo abasomye ubwo bushakashatsi kuri ubunabwo nishyira ubushakashatsi bwanjye kuri google ahagaragara hari uburyo bisaba nyine ukabushyirayo cyangwa se ukabwihorera ntabwo nyibushyiraho nimba narafashe ni urugero nariyo bita laser scanner laser scanner ni z plus f zijya f samyoya bize mu gishinwa cyane nabikoresheje cyane nuvuga ngo yoyo ibiri busikane isikane inshuro 200 mu isogonda gutyo inshuro 200 mu isogonda inshuro 200 mu isogonda inshuro 200 mu isogonda rimwe iyo ni ahantu igera muri metero ijana ni kazenguruka metero ijana iyi ni inshuro imwe inshuro 200 muri mu isogonda uzenguruka metero ijana ijana uzenguruka metero ijana ubwo ku bantu bagiye mu ishuri ubwo twayita radius cyangwa rayon inshuro 200 mu isogonda iyo ni na pare imwe iyo undi muntu nyine w'umudage hari n'izindi nyiri iyo bita imu hari kompiyuta mudasobwa dukoresha n'iby'undi hari ibikoresho byinshi bigiye bitandukanye noneho uburyo ubihuza bikora ikintu cyawe kigakunda n'iby'ubuvumbuzi yego sinzi mbere murabyumva ijana ku ijana ubwo ubuvumbuye wowe ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo bintu bya nta wundi muntu wabikoze ibyo bintu nawe niba hari none bazabivuge noneho azabivuge mujye kuri google mukore ubushakashatsi hano abantu babakurikira hano abantu harimo abantu bize kandi b'abahanga cyane ni ukuvuga ngo hariya iwacu ukuntu twiga iyo ukoze hariya biriya biri kuri google buriya wabonaga bampamagara muri Stanford ngo ngiye gusobanura ubuvumbuzi bwa buvumbuzi buriya nakubwiraga muri Stanford bari bampamagaye babushyize ku rubuga kuri google muri 2019 irangira twakoranye ikiganiro muri 2019 nabwo bwaje kujyaho babasoma nyine nabo babusoma umwe nagomba gusobanura buriya nagomba gusobanura imikoreshereze ya buriya buvumbuzi bari universite ya Stanford ariko google yaturutse yego bose wanyu
niho yakorewe yari muri university boss mwiza cyane rwose wanyu hari niho wakora ubuvumbuzi bwinshi cyane za Yahoo za Google bijyanye n'iterambere n'ikoranabuhanga ni university ikomeye cyane ku bintu bijyanye n'ikoranabuhanga abahanga babo barabyemeje babona ko icyo kintu ari ikintu kidasanzwe bakikora ubugenzuzi bavuga ati uyu muntu isi yarabyemeje muri make ni kuvuga ngo aho hantu hariya ku ishuri njye mfite igitabo cyanjye wakibonye mfite defense yacyo ndi kukidefanda ni design and integration ya Maglev obstacle detection system turi bubona n'utuntu mu gitabo tubatungana nka kugira ngo tubashe kubyumva biri bubona rero wabonye bari ababanditseho baba ari twebwe kujya ku graduating igomba kuba rakoze akantu runaka uri ubanzaho ku bushakashatsi ni mwarimu ni superviseur wanjye mu gitabo naho uramubona igitabo kiba mu isomero abantu babashinwa barimo ari igihugu barakiga abiga ibintu byanjye na transportation bajya mu bagasobanura vangura mwarimu wanjye ubanza hariyo mu bushakashatsi mwarimu we abanza kuko ariya nyine mwe arabanza ugakurikiraho ariko mukagira shares zingana nibwo abasoma nyine kuri Google bajya bubona banditse akantu ngo rimwe n'uyu afite rimwe n'uyu afite rimwe cyangwa se ngo rimwe ngo kabiri gatatu urumva na uburyo muru wa murutana ariko kuko tuba twara dufite amasezerano yacu tuba twagiranye hari uburyo mu sharing shares umugabane imigabane y'uburyo ibintu muba mufite ukuntu mwabivuganye iriya system yatangiye gukora deja iri operation 2019 ariko ubushinwa bwese bufata umwanya wa mbere kinyabiziga kiri kwirukanka ku isungu cya mbere nta wundi muntu akora ubu ngo kubera katabarwa murenzi Gilbert kubera ubwo bumenyi igitabo ugomba kukimenya nzaga usome nsome nanjye nige n'umenye ni ukuvuga ngo ku ishuri wacu ukuntu bimeze hari leta y'ubushinwa hari ukuntu ibifata imishinga imwe n'imwe tubyite projects imishinga imwe n'imwe ikayishyira mu makaminuza igaha amashuri ngo bige kuri icyo kintu nimwe mwige ku kuntu twabungabunga wenda ikirere hakaba hari umushinga uri aho ngaho uri mu makaminuza hafi ya yose yigisha ibyo bintu bijyanye n'wenda n'ibidukikije none iyo mishinga aba arimo ntiho akenshi bakura amafaranga yafashe umushinga akawukora neza ugacamo mani amafaranga arinjira ibyo ngibyo rero nakoze njyewe nari umushinga ni teze yanjye igitabo cyanjye cyemejwe na kaminuza ikomeye cyane muri Aziya muri engineering ni iya kabiri ikaba iya mbere mu bintu bya design muri Aziya ni kaminuza nigaho nituwe dushushanya ni ibintu bya mbere mu Aziya urabona hano Aziya na Afurika design uburyo mba nakoze isi ni iya mbere muri niyo ya design inzu yari iya mbere ku isi mu burebure yanzu nakweretse hariya imwe muri Shanghai kaminuza yacu nayo ikoze iyo nzu ntabwo nyine wa muntu ya story nakubwiye wa muntu wahageze nta kintu navuga ndacecekeka ni ukuvuga ngo imishinga bayoherezayo ari bino bintu wumva by'ibiraro biba bidasanzwe iyo biri ku isi biba byakorewe mu makaminuza ariyo noneho barimu babiha abanyeshuri ariko ntabwo ari itegeko mwarimu araza umushinga wari uri mu kigo nyine bisanzwe nyine akawubereka akabwira nyine muhitemo muri iyi mishinga iri hano ifite amafaranga ikomeye cyane oya njye sinjya niga sinjya mpitamo ibihari njye bifite amafaranga ese ku njyewe nafite gahunda yo gushaka igipapuro ngo njye gushaka akazi oya ahantu njye nshobora kudepoza njye gusaba akazi gute se njye niga kugira ngo mbeho ko ndiho kugira ngo nige oya ruvuga ngo risite y'imishinga imishinga ari hari ndeba amafaranga arimo nkajya ndeba hano kandi kiramutse gikunze mbonye amafaranga ndavuga ni njyewe ndakurikira amafaranga abandi bakurikira kujya gusoreza igihe niba n'ibyanga bizange none nta muntu wabintumye nta stress ntera ngiye kubikora ngishoramo narabikoze ubushakashatsi bwa mbere bwasohotse na bwari bwateguwe na universite ya Stanford muri Aziya niho nagiye gukora inama ya mbere niho nakoze ngo nakweretse amafoto ndiyo ndi gusobanura ubushakashatsi cyagiye muri ntuze ukiri muri China ndiho nakoreye ubwo bushakashatsi kuko nakoreye inama mpuzamahanga nagiyemo ya mbere mpura na za Airbus zimbwira ngo dukore akantu Airbus urayizi irandege
bamwetse ko dushaka kongera speed dukora akantu nabo bafite uburyo bakora utuntu two kudetecta obstacle afite system imbere mu kirere ariko kugira ngo bayongere ama company menshi tarambatse umushinga wo kugurisha nabo njye nabo ngurisha umushinga n'uw'igihugu n'uw'ubushinwa bira na abashinwa twe badufashije kandi ariko byarakunze igitabo ntabwo njya nyinda kugira abantu hano ariko we nzakwereka ngufatiye gutya Tima mnyo mengine yao ya metiri zemuri biobi mo. Ishinge kuri go kuri chaji kuri yateze. Uisomnyo ra imenye uda irebaneza. Umushengura ufata. Ndau kora uchamo. I did design and integration. Na application. Ninjuri nyuma yao design. Kuisi. Uri nyuma yao ijitaburu sange na nira aritike tukawa kuzira rupapuro tukawa sohoni guasi yance. Nazira titre zose n'izigitabo n'izitabo igitabo bari cy'umuntu kugitike hasi harimo superviseur wanjye bankurikiranye kumushinga ni supervisor naga ari igitabo cye ni cyanjye nge n'ibyo buri gukoresha mind yanjye mu buryo buri simple n'ubwo umuntu yakwandikamo amazina yawe muri Google ubwe arahita abona igisubizo oya ibyo bintu uvuga ngo rero ikintu bita icyo bita ubuvumbuzi ni iyo bita design integration plus wongeho application no umuntu watekereje ikintu tuntu yahuza dutandukanye twabandi nakoze telefone nago ibinsinga n'iki n'icyo aribye we aratekereza gahuza utwo tuntu ngo akabona twakora ukumva koze ngo radio nko watekereje bluetooth yo muri telefone cyangwa yo muri ntuzi radio nyine biri mu nakoze radio urumva birabye inyuma n'iki nagariwe ni ibintu by'abandi n'ibiki byose by'abandi barahuje yakoze design arashushanya arangije ari buryo byo ni ateranyije byose bivamo ikintu cyakora cyo bita integration arabihuza ikora ikintu kiri applicable kirakora nibyo nakoze uyu munsi wa none rero birimo birakora umushinga warangiye ngo uri muri mu kigo cy'igihugu kiri cyabishinzwe gikurikirana ibyo bintu bya Magreb byagare ya moshi ariko dukorayo turi twabyita nka abacurabwenge ngishwa nama uvuga ngo twe tujyayo tukareba aho igihugu kiri kukomereza nimba hari ikibazo bafite tukaganira njyewe mwarimu n'undi mwana umwe tukagenda tukajya mu nama bakabira barimo barabikomeza babyagura yego urabafasha njyewe rimwe tujya rimwe mu kwezi tukakomeza none se iyo ugiye gutekereza ikintu runaka ufite nka fashion line y'imyambaro yawe ufite tumwe dutabukanye nk'utu tundi kunyweramo ikawa ubwo ndibaza cyangwa se ndabariza abantu iyo ugiye gukora umushinga runaka ugiye gukora ikintu runaka yaba iby'imyambaro by'inkweto by'utuntu dutandukanye icuruza cyangwa ugurisha ureba isoko urabanza ugatekereza ku giti cyawe urabanza ukagisha inama urabanza ukabaza ubigenza ute kugira ngo uvuge uti reka noneho imitekerezanye cyangwa se ubumenyi mfite mbishyire muri iki kintu iyo njye ubundi nkunda ikintu bita design ikintu cyose kirimo design kugushushanya gufata intekerezo ugatekereza intekerezo ukazikora zikabazo ndabikunda cyane kuko n'imishinga yose n'igitabo nakoze muri kaminuza y'u Rwanda kera nyiganije igitabo cyari kirimo design yari design y'umuhanda umwe igitabo cyatwaye amafaranga menshi cyane kirimo n'abaterankunga harimo na kompanyi imwe n'ikoranabuhanga rwose ndayishimira MTN bampaye modem interineti mu kaosi y'ubuntu njye nagiye nakoze umushinga w'igitabo nagomba gukora twakoraga turi babiri na mugenzi wanjye MTN yateye inkunga yaduhaye interineti kuko twakoraga ubushakashatsi hari kompanyi imwe y'ababirigi yatwemerera guprintinga kuko twaprintinga amapaje menshi cyane twakoraga yari proje nini akarere nigagamo karadufashije kuko twakora umushinga tugomba kubaho kopi bakareba ko bazawifashisha nabo mu gahunda zabo ari kaminuza y'u Rwanda ishami rya Butare araba profeseri badufashaga nabo mfite undi profeseri w'umunyakenya nawe nkurikiranaga ntabwo njye mu mishinga ngiye byo gukina nk'uwo mushinga abantu twakoze ni byo bagize igitabo cya mbere design
kaminuza nigagamo mu Rwanda cyari tabo kirimo amafaranga menshi n'abaterankunga ariko pana abaterankunga bagutera inkunga ugiye kujya gushishura we ibintu turabikora twe kucyara ukabikora ukapana ibindi biduterura muri gugongo ukora nkajya hose nkahiga neza ubwo urumva kaminuza nafite aba superviseri babiri bankurikirana genda tekereza ibintu bikora nkajya gushaka n'inkunga nkabikora no mushinga ngo ni design y'umuhanda twatari gukora hari ndi company imwe dutije ibikoresho cyo kitari gifite company y'ubwubatsi ndakanye nakwishimira ariko sinzi nimba kibaho icyo gihe urumva ibintu byose ntago nge ntekereza ngo ese iki ni nkikora ko tudafite ubushobozi ndebera hafa aho ngaho ntago bishoboka ese ufite isikari yacu kucyo udatekereza byagutse utekereza aho ngaho ngo ibikoresho ngo ikigo ngo ntikibifite ngibi ngibi ikigugu nagiye nshaka amakompanyi turaganira ni kompanyi imwe twakoze twari twarakoranye nakoze iyo stage bampa ubumenyi nakoze uriya muhanda uva kuri 40 urabona Nyamirambo uza ukagera muri Cercle Sportif ari hasi uriya muhanda nawukozeho kompanyi rero twakoranye basaba nyine ndagenda nsubiye ku ishuri basaba ubufasha baranyumva rero umunyeshuri mwiza wari umuhanga ibikoresho barantiza rwose byari binahenze ku 35 ku munsi imashini imwe y'icyo gihe imyaka icumi ishize kuvuga ngo ni 400 uyu munsi ni menshi ibaze ko bampa ibikoresho imitenda yishimira bampa interineti bampa interineti abantu bimwe interineti ndakoranye n'ubushakashatsi bwose ibintu birakunda byagenze neza igitabo cyabaye cya mbere muri kaminuza y'u Rwanda icyo gihe mu ishami twigagamo so muri kaminuza masters de same byari bimwe nabyo byari muri transport and design ku bya gari ya moshi gukora imihanda ya ibi byose nge ndabikora ibintu by'ama design imihanda za gari ya moshi imihanda isanzwe ibyo n'ama design ntabwo ngewe niha nifunga n'ama designers kuko i art ya measurement ni ubugeni bugari tudukoramo ibintu byo gukoresha mudasobwa kuprograma guhuza nk'ubu twahuje ibyo bintu ikoranabuhanga ry'ibihugu bigiye bitandukanye imigabane itandukanye ariko ukabidesigninga ukabikora iyo design rero ni ndabikunda niyo mpamvu ubona mfite inkweto inkweto nziza bazibonye dufite ibikapu ibicuruzwa muri Philippines ni ibikapu by'abanyeshuri dufite imyenda imipira ibikoresho byose bya siporo amabaro wayabonye n'ibintu byinshi ntabwo na hari kompanyi ibikurikirana yamfashe ku designing iraruguru yoyo ntabwo ari njye wayidizayininze ubundi ngenye igitekerezo umuntu yabonye ka kantu nakoze cya gihe mba ndi kwigisha nigisha abana be ndi kubigisha basket simba nzi ababyeyi mbafite abana nka 20 nka 20 icyo gihe mu kibuga ababyeyi hanze ntabwo mba nzi ngo bakora ibiki ntabwo mba bazi umwe rero ari mu bakosoyeho cyangwa se bakoze rugo cy'ubungubu ya Starbucks kofi ikora kompanyi ikomeye cyane mu gucuruza ikawa ntabyo nari nzi aranyegera tumaze gusoza arambwetse kari akantu ukoze waretse nk'agashushanyo ntabwo ngira nzi ko byavamo ikintu kizima none wabikora none ikintu cyaje kuvamo cyari ikintu kimeze kubera agera ashushanya nyuma akajya nyohereza dukorana turahinduranya mufasha guhindura utuntu biza gukunda ngiye kumva numva amamagaye rimwe ambwira ko ari ahantu tujye gusinya imyaka yashize mu Bushinwa ndabandise gute none njye sinari nzi n'ibyo ari byo bya rogo ntabwo nari mbizi aramamagara mbona aramwetse twakorana nsenganise nkane nta kibazo tudusinyana amasoko n'ubikora na management ya rogo ntabwo njye ubikora ibyo ngibyo miliyoni zikinjira zose twagiye Singapore arabyibuka Singapore niho hari urwo ruganda twe tugiye gusinya baduhaye amafaranga mbere y'umwaduko w'icyorezo cya covid icyo gihe ndabyibuka nibwo bwa mbere ngiye kugira ubwoba nari mfite ubwoba bw'amafaranga ukuntu icyo gihe tujya muri Singapore nari mfite ubwoba icyo gihe ntabwo ari ukubeshya kuko nageze no muri ambasade yacu mvuga ni in case nagira nk'ikibazo njya kubonana na ambasada Ali Jado
baranyakiriye baramakoze benshi cyane rwo turanaganira baranyakira neza ariko ushinzwe by'ubucuruzi ushinzwe n'ibiki ariko nge nari mfite ubwoba bw'ibyo bintu uburyo biramutse ntago na baramutse bandiye ubwo ntajya hehe leta y'u Rwanda itanabizi ariko ari mu rugo buriya ambasada bari mu rugo cyane ntabirangira bigenze neza ndi subira mu gihugu cy'Ubushinwa birakunda katabarwa Murenzi Gilbert mwana muto hanyuma hari ikintu nakunze mu mitekerereze yawe ntabwo uri ba bantu babona amafaranga cyangwa se wagira ikintu bageraho ngo bavuge ngo nugushakisha ntabwo birakunda ntabwo birakunda no mu mitekerereze yawe uvuga uti ngiye ndashaka kuba umukire cyane ndi umukire ku myaka yawe umaze kuba umukire ibakize burundu ndeze nkubeshye burundu Nana wa ku muhanda uyu munsi bavuga uti buriyo ura muntu umushoferi wanje buriya niwe wamakijana yararaga izamu ku muhanda wararaga nyina ahantu yararaga eh aho yararaga we none ubu ngo bamuhaye akaza imara gutwara muri Kigali eh ariko wewe abantu nyine twararanyeho arambwiye ati wowe genda ndabona bitameze neza nza ari kudukubita genda wihigire kuma ngo yarakoraga nerekeje Kigali n'amaguru cyo gihe riri matu Kigali nyiro za kabuganda za kabukuba ngeze kabukuba njya gucumbika no gatoya ku muntu umwe arambwiye ati gendere aranyiruka nakomeje merci tsaka ndakomeza ndaza Kigali n'amaguru ari kubira ntago amateka ari kujya gatwigisha Ntabwo turebe inyuma cyane ngo uhereye ugira gutyo ugatugaruka. Ibanga ry'ubukire ku myaka yawe ni irihe? Ibanga ni rimwe. No kumenya ko turiho kugira ngo twige. Ntabwo twiga kugira ngo tubeho. Niryo banga narindi. Ntarindi. Kuko gukira ni amakuru. Neza sibyo. Gukira ni amakuru nta kindi niryo banga narindi tubaka kuri uyu mushinga twanasuye bwa kabiri kubera ko twawusuye navuga ngo inzu uko leta yazubatse niko zari zikimeze icyo gihe ariko uyu munsi wagize paradizo njye mpita paradizo kubera yuko nta rugo rumeze gutya mfite ahantu nagiye njya mu buzima bwanjye niho hantu ninjiye nkabona ko hari unique nta kintu gisa n'icyo nabonye ahandi hantu mu buzima bwanjye ndi umuntu ugenda ahantu heza kandi hahenze muri Kigali cyangwa no mu bindi bihugu nagiye njya ibindi bibona ko biri mu Kinyafurika birimo Aziya birimo isi birimo ibintu byinshi ukiza kugura hano abantu ntibabyumvaga sinzi niba utarabibonye niba warabonye barafashe umwanya wo kureba commentaire abantu nyine bafite imitekerereze itara itagutse bavuga ko ntibishoboka inzu ya miliyoni 120 se kuki utakoka kubakamo kadastre 3 kuki utakoka muri etage runini ruri ahantu hisanzuye arabeshye uwo muhungu miliyoni 120 se yazikuye ibintu nk'ibyo ngibyo ku buryo wabonaga ko abantu bagifite dute nkeka ko harimo n'abantu bakuru cyangwa se bakabaye basobanutse ubundi wabivugaho iki uyu munsi twagusuye none uhameze gutya buriya izo miliyoni ubundi bwo ayo ni amafaranga makeya icyo ni kimwe nyine muri icyo ngicyo uri murabona save miliyoni ntagaruka ari menshi ntabwo amafaranga ari menshi amafaranga ntabwo yari menshi kandi abantu babivugaga nabo ngo ntibishoboka njye nkunda icyo kintu ngo ntibishoboka kubera ko abantu bateye imbere ubundi ni abantu bakoze ibintu byasaga nk'ibidashoboka bakabikora kugeza igihe bishobokeye ubwo iyo ugize amahirwe uri gukora akantu nkawe ukabona abantu bavuga ngo ntibishoboka ugize amahirwe ugomba guhita ubikora akantu kari hano kuko nimba abantu barakoze ibintu byasaga nk'ibidashoboka bakabikora kugeza igihe bishobokeye yabo akaba ari wumva ngo niho bakire ku isi abantu bari bose bumva bari abajye bakora ibintu bino za mudasobwa n'iki abantu babyumvaga kirya gihe n'izi za Amazon n'ibiki byose nyine abantu bari babonaga ngo bidashoboka
ibi rero byabishoboka ni ngombwa se ngo umuntu ngo ni gute ngo yavuga indimi ngo munani neza uzaza n'umuntu avuga rwe muri zo tuganire hano cyangwa uvuga ikinyarwanda ze tuganire mu rwacu mu buryo ariko bwimbitse apana byo kuvuga fushira amazapana ikinyarwanda tukiganire mukuru tuganire ruvuga ngo indimi urazi ni gute avuga indimi munani ni gute akina basket ni gute fite kompanyi ya basket muri China no inyuma ya China nuvuga ngo ibyo bintu ngakora ngo basket ngo akarini nakubwiye ko incuranga ni ntanga nakoze akarini ntago nakuteye story nacuranze ntanga ndaririmba akarimbo gato cyane mu myaka ishize itari mikeya ngiye kubona mbona abantu bose bakora ku miryango y'intanga baranyandikira kera atari ku impano baranyandikira turaganira barishima ese kumbi umuco ntuzacinjisha iwacu niba kuko wakira urubyiruko rushobora kuririmba gutya gakondo buri gakondo njyamo umuziki nkawuvanga rero ukavanga umuziki ugakora engineer mamyomi n'ikirenga mu bintu by'ubwenge ne ntabwo ari ibintu byoroshye biroroshye bavuga ko bitoroshye ariko biroroshye aha ntabwo byoroshye witubeshye nyine iyo ushaka kugira ngo ubeho ushaka kubyiga kugira ngo ubeho ntabwo byoroshye wanasara ubyize ugamije ngiye mbyiga biranshimisha ngiye kuko mba numva nyine sinakubwiye se gahunda abantu bose tuzanye bazi ko bambaza ngo uzava ku ishuri njya he ku ishuri kundi ho kugira ngo njye nige urambaza kwiga gute mbese uziga kugeza ryari icyo kibazo naho mbere nk'aba bandi uziga kugeza ryari mpaka mpfuye mvuye ku isi neze kwiga birashira akabazo ntakubajije none se abize barangije ibintu twakoze ibintu dukubona nsubira inyuma wumva ndi gusubira inyuma wowe ubwo icyo nibaza abantu bitwa ba geni babantu babazi ibintu byinshi cyangwa se birenze ibyuzi nge ntabwo ndi umujeni buretse ndi ku erega ni ngewe uyoboye ikiganiro se wowe abenshi usanga hari barajunjamye ntibavuga usanga nyine hari ukuntu ubuzima imibare yabaye myinshi muri bo imitekerereze filozofi yabaye myinshi muri bo wowe siporo urayikora uzi kubyina entertainment sinzi gupima niwe wa mbere interior design nasanze hano mu Rwanda abantu baratubeshya mwicare mwige umuntu ukora interior design hano mu Rwanda yicare yige baratubeshya oya bazaze bakora amabijya naryo uwo bigenze kugira nyine ngo ibyo bintu bitatuma usara wa mugani wawe ibi bintu ukamenya intanga ukamenya basket ukamenya indimi ukamenya ibiki ukamenya science ukabyo bya magre ibyo bintu bikora neza byose bikora neza byose ibyo bintu ntihagira umuntu kuvuga ngo byavuze ngo arabeshya siwe wabikoze baramusubiza barabaza kumusubiza bagenzi be baramusubiza kuko ibintu dukora ntabwo tubikora ngo tubihishe kuko ibi ni ubumenyi utanga nk'ubu bino bintu ubona bya interior design impamvu tuba turi kubyerekana rimwe na rimwe ni ukugira ngo abantu bige amakuru nyine bikwirakwira n'abandi babikore bamenye ko mu nzu ari iwabo ngiye ikintu cyambabaje cyane nyine njya gutegura umushinga nk'uyu nguyu no narebye amazu mu Rwanda hari ibizu byiza cyane bisa neza inyuma hano za rusororo ari ahantu hehe njyayo hari uwo yaragiye gupima ngiye kumukorera interior design yahimbye ibintu byose yari afite we inyuma ni kinini n'ikizi wageramo imbere ugasanga ni inkweto zambaye ahangaha utekereza ari inyuma se urimo urashaka kwemeza abantu b'inyuma bahanyura nese iwawe ko arimo hano imbere hari inyuma ugira ngo urahaze yarambwiye ati cyokora ibaraza ry'inyuma si impazi hashize ukwezi nageze sinzariho rero niba buriya icyumba cyawe uraramo na saro harahuhirirwa buri munsi niho umara amasaha yose inzu interior design hano mo imbere niho mu rugo iwawe iyi ni imitekerereze iba igomba kugenda ihinduka tukagira imitekerereze yagutse kandi ndatekereza ko kimwe icyo ari cyo kizahindura ku banyamafaranga uko byagenda kose abantu bafite amafaranga kubaho utengamaye byagutwara iki uratengamaye cyenda tengamaye oya ariko ni oya ariko ikomeza hano twe tugeze tutaza ku hano nuko iyo ndi hano mu Rwanda nyine mba ntengamaye ubwo ngiye mpafata nko mu ijuru ngamafata nko mu ijuru yego ndatekereza icyo kintu abo abantu bafite amafaranga bubaka
n'abantu baba bubakira ibintu bya interior design bareba buryo ibintu babishyira ku rundi rwego kuki ukutagira iki kibazo mu mutwe kubera ibintu byinshi uzi majye bavuga ngo umuntu yiza science cyane akasoma cyane akavumbura akagira ati ariko ngiye mbikora ndi kwisha kwiga ni hobby ngiye mbikora nka hobby ubikora nka hobby eh ngiye uri kumbwira ngo ngire stress guteze bari kwishimisha ngiye mbikora nka hobby kubera ko ngiye kumara imyaka iwacu banyoreza ku ishuri sinigeze mbayo ikuvuga kugira ngo genda wiye genda ubu none turwana no kuvuga ngo uhagarutse uretse ngo bizarangira ryari kandi banyoherezayo baramwe ngo genda wiga uzaminuze neze nuramenura ngojya neze sabe ubona urajya ngo ntengamarare ubu nimba ndi hano ndi mu Rwanda mu gihugu cyacu cy'amahoro n'umutekano kiryoshye gutya ntengamaye neze nyuma yo hejuru nyuma hasi hejuru bushorishori hejuru bushorishori ubu ngubu ni ukuvuga ngo saba kwiga kuki numva ushaka kunkura mu ishuri mbese nyuma y'iyi PhD durakora iki niba amashuri arabarangiye ubwo mbese uri gukora PhD imyaka yawe utaragera mirongo itatu nturagera no muri mirongo itatu mirongo itatu wayigezemo mirongo itatu nayigejeje PhD uzongera ahindi nta nayiga n'indi nyine nayikora n'indi PhD mbese ari igihombo mbese ari igihombo mbese niba narikiriye ndi ku ishuri cyo uri kunkura ku ishuri reka dusoreza kuri iki kintu wakoze interior design idasanzwe mu Rwanda n'ubwa mbere sinzi niba hari undi muntu ubizi interior design ikoze mu buryo buri digital buryo buri kintu kigira command apana kuvuga ngo uragihina ngo uragikurura ngo ikintu kiri ahantu kiri hari miroir nayo iri digital ufite wabitekereje gute bitandukanye n'uko intanga mu Rwanda tubigenza ibi bintu nakubwiye ubundi ngiyewe ubundi umuntu ndeberaho ni nakubwiye hano yo nkora ibintu ni gahunda y'igihugu cyacu ikindi imiyoborere yacyo myiza buriya kugira ngo tube turi hano muri Vision City 2020 ubonaga ko nari ndi muri 2020 naje hano muri 2019 Rwanda na 2020 no kugira ngo tujyane n'igihe nabyo bitaga Vision 2020 Rise yabayo mu 2020 gutyo mu Rwanda niho bayigishije ruvuga ngo igihugu cyari nta kintu na kimwe gifite ako gifite gahunda y'iterambere ibintu bagomba gushingira kugira ngo igihugu itere imbere ubonye kari akantu k'umuziki kari yari muri muziki n'ubuzima ufata nk'ubuzima niyo mpamvu abanyira gitari numvise indirimbo y'igihugu mfite imyaka 11 n'ibiri nshya indirimbo y'igihugu numva ahantu numvamo imikarago twaririmbaga buri munsi ku ishuri muri twiga mu mashuri abanza numvamo imikarago ubwo byita lyrics muri rurimi z'iki gihe imikarago rwose ndayumva igihugu cyari gishingiyeho kugira ngo kigere aho ubu kibona ubu ngubu ngo ni igikari gishobora kuba ari icya kabiri nko ku mukarago wa kane bavuga ngo ururimi rwacu rukaduhuza ubwenge umutima amaboko yacu ngo bigukungahaze bikwiye ni ukutera imbere ubutitsa hejuru nuvuga ngo utwo tuntu rero niho igihugu ubona gitera imbere ubutitsa hejuru n'utwo tuntu nayo magambo ari mu ndirimbo y'igihugu ururimi rwacu rukaduhuza ubumwe ngo ubumwe dusangiye buraturanga kari ako kantu ngo bukaturanga ubumwe ururimi rwacu rukaduhuza urumva abantu bagiye hamwe ngo ubwenge abayobozi bari bashingiye ku ubwenge umutima ubwenge washyizeho umutima amaboko washyizeho umutima abanyarwanda bashyizeho umutima ngo bigukungahaze bikwe ni ukutera imbere ubutitsa hejuru ako kantu hari amafaranga arimo hari ibintu by'igishoro birimo ahantu nashwi none se igihugu si ibyo ngibyo byose aho cyashingiye ugira ngo ubwenge ireme kuzamura ubwenge uburezi rusange biriya bintu ubwenge abantu bose bakagira ubwenge ariko bushyizweho umutima ubumwe abantu bari hamwe abantu bari hamwe bagahuzwa n'ururimi ngiye rero ubwo
nukuvuga ngo ubumwe dusangiye buraturanga donc ubumwe bw'abanyarwanda ururimi bahuzwa n'ururimi rwabo rumwe rw'ikinyarwanda ubwo twe ngo ubwenge umutima nge nese ngira kantu gutyo ubwenge cy'amana umutima ngo kiraga ati ubwenge shyiraho umutima amaboko umutima ibyo bintu bigukungahaze bikwiye nuko tera imbere butitsa ntago ndafite nange guhagarika gutera imbere nago iwo uhita ukora mpaka ibyo nange nese nkora mpaka tsanga no kujya abantu bafite ubumwe niba ururimi rwabo ni rubahuza nabona amafaranga gute amazina y'inka urumva ngira ngo abantu bahura nari minote kuko nabona kuhita yiga amazina y'inka amazina y'inka ndayiga ukorera ibicero ukorera ibicero neza ubwenge kwari ukugana ishuri sindavayo ubwenge tubushaka dushyize mu mutima amafaranga ngayo amaboko ushyizeho umutima amaboko amamiliyoni yinjije ntabwo nshobora kuyabara basikete n'umukino w'amaboko tujya mu mikino y'amaboko ni gute amaboko twayakoresha aya maboko tugakina bikabyara amafaranga twigisha basikete dukora kompanyi ya basikete dukoresheje amaboko ariko amaboko ari mu mutima atari bya bintu byo guhanguranya guterura ngo umukarani wikoreye ibiri igihumbi nta mutima utashyizemo ubwenge shyiremo umutima ubikore neza shyiremo ubwenge shyiremo imibare logiki matematike amaboko ashyizweho umutima n'ubwenge buri mu mutima ibyo bintu biragukungaza bikwiye ukiterera imbere ubutitsa nako kantu nakurikije ishuri ndigumamo niga ariko ubwo nuva ngo ubwenge kiramo amafaranga ku ishuri twiga ibiki bibyara amafaranga njye ubundi mwarimu yigisha nshaka ahantu amafaranga yava muri ibi bintu ntabwo nshaka gutsinda amasomo ntabwo nshaka no kubyumva ibintu bye akubwira ibintu bimaze ibyo bintu byavamo amafaranga gute nicyo kintu mbamo ikibazo manika mbaza twabyaza umusaruro bafite amakuru mpita nshaka uburyo ibyo bihita bivamo amafaranga apara kuvuga ngo wabifashe mu mutwe ngo urabisubiza mwarimu imishinga nawe kubwiye ya leta niga mu niga nkora imishinga na minisiteri y'inganda narigaga ariko mfite ubumenyi twabikoze neza icyo gihe kera tubana n'aba mbere abantu aho ahandi bari barimo barakora mu gihugu ni ukuvuga ngo ibyo bintu utwo tuntu hejuru 2020 ariko buri kintu mwize mu ishuri wowe uvuga uti njye niga nshakamo amafaranga turiho kugira ngo twige kuki nshaka kubinyumvisha ngo nzajye kubishaka amafaranga nyuma oya ni ukuvuga ngo you do it just wumve uri kubiryoherwa 2020 kugera 2020 kugera 2050 u Rwanda rufite ikindi cyerekezo bategura umwana bita ngo keza ugomba kuzababa mu nzu umeze nka gutya hano ni kwa keza ubundi aha ni kwa keza n'ubundi interview ubundi hano Claire Kamanzi yabivuze 2019 nima mbyibuka nuvuga ngo hariya njye mba nabikurikiye cyane barabisomye biriya bintu by'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere n'iki n'iki hariya rero nuvuga ngo keza ibintu bamuteguriye we keza bamutegura u Rwanda ruzaba rubi rushingiye kuri siyanse tekinoloji na innovation ibintu bya creativity bya creation kurema ibintu bitigeze bibaho kurema urwo ni rwo Rwanda rurimo rwaba keza keza zafite imyaka 30 zaba ngana nanjye muri icyo gihe ibaze n'udashaka kugenda kuri gahunda z'igihugu nk'aho nk'aho ngo narakennye n'iki n'iki keza azanye ibintu by'ubwenge buke ntarebe neza nawe ngo arebeho igihugu cyerekeza keza nyine yaba ari aho ngaho ni mu muhanda yajya mu muhanda ntabwo byashoboka ariko icyo kintu uyu nguyu ni umusanzu mu iterambere ry'igihugu hano iyo ubona gukora iyi dizayini rero kugira ngo uze n'undi murongo natangiye ubu ngubu waba keza ibyange ngera bigezeho byararangiye afite n'umwe gahunda ya keza kuko ejo nanjye keza nzamuzana nimba umubyeyi uvuga ngo keza azaza keza abikore azaba ari hehe keza hano ko wabonye icyumba ahantu yigira ko afite ibyo bye na za Google kumubona keza ibyo bintu abantu bati nibyo nandi kuvuga mu nyubako muri bino bintu tubikora ni gute wafata siyanse na tekinoloji na engineering
ukabikira mu nzu sige hunda keza yego none keza ngo azagira ikinabura ntago bishoboka icyo kintu njye kugikora cya technology cyane ni natekereje inyubako zo mu Rwanda narebye inyubako zo mu Rwanda kuko nari nziza nyine zino nini cyane ndeba ahantu henshi cyane nabashije gukurikirana nkuru bushakashatsi ndeba abantu bubaka barimo barubaka amazu mu Rwanda senzi n'abayubaka n'abanyamahanga nimba babikora gute nimba bagenda ku bitekerezo ndabana iyi myumvire igomba guhinduka abantu bubaka amazu benshi ntabwo bareba ejo hazaza h'inzu ngo barebe mu myaka yabakeza hariya imyaka yabakeza urareba inzu uyu munsi none ukareba inyubako nge nzinyuraho cyo mu myaka 20 ishize urukumbu Rwanda rwo myaka 20 yabaye igikoni igisenge cyarahindutse zimereye gutya ngo zimena gutya habiri iya danje bimena habiri izi zimereye gutya ukareba se umuntu wayubatse nk'ubu uriya muntu ntabwo yishimira none umuturanyi uri kubuza ubu ngubu ari gutakira ku ruhande kirekire yayirebe none igasigara nk'ano munsi ari igikoni nyirayo akayireba kandi nta minsi ishize ariko noneho icyo mba nshaka kuvuga ni uvuga ngo n'izi ngizi ziri kubakwa mu buryo bwa tekinoloji urabona igihugu cyacu muri tekinoloji iterambere umuvuduko igihugu gifite mu iterambere uburyo leta ishyiramo imbaraga muri mu ikoranabuhanga mu iterambere cyangwa iterambere mu ikoranabuhanga ikoranabuhanga mu iterambere ikoranabuhanga mu iterambere urabona ano mazu byo nakubwiraga abantu amazu y'iki gihe arubaka umuntu ntatekereze ko mu minsi iri imbere wa muntu azakena kamera n'urugero kamera nk'iriya cyangwa nk'iri rihariye ntatekereze bino bintu ubona turimo turakora ubu ngubu birahari ku isoko ntatekereze umuvuduko w'igihugu kiri kugenderaho ku iterambere muri ikoranabuhanga niyo mpamvu uzasanga mu mazu yo mu Rwanda menshi kubera gahunda ya interineti igeragera mu rugo ya interineti urasanga umuntu muri saro hose ahometseho ikintu kigaragara ngo cyajyanye interineti ngo yahindiye akampani ngo yazanye ngo interineti ngo hari fayiba ngo yahageze ngo yahageze ukabona ikintu kiri hariya muri saro kuko cy'ikigozi ntabwo abasha gucukura ari kureba nacukura inzu yose muri no kuvuga ngo sisiteme hano ya iyo bita sisiteme ya interineti iri hano muri iyi nzu ni irindi somo rikomeye cyane irakomeye cyane abize networking hano yamaraho iminsi ntabwo kuko wabonye hano cyane agasara yahita asara kuko hano harimo uburyo bwa interineti buzamara imyaka ijana bwamaze gutegurwa njye iyo ndeba inyubako imyaka imyaka ijana ntabwo wabonye sisiteme ya interineti irimo inzu ni ukuvuga ngo byose byanyuze mu gikuta turategura bundi bushya ntabwo wabonye amasoketi ari nk'ano n'urugero tubyibarira hariya rero iyo umuntu yubatse inzu birimo birababaza abanyamafaranga ubu ngubu abantu b'abakire twita abakire mu Rwanda arimo arashaka akantu nk'akano ariko nk'amese irido nkira kugira ngo ihamagare rero cyangwa irantuza mu minsi iri imbere bigiye kuba ari byose ko mu bihugu byo muri Afurika hari ibihugu bimaze gutera imbere muri ibi bintu umujyi bita Nigeria wa Nigeria umujyi bita Lagos Nigeria muri Lagos City ibi bintu umuntu arabikenera akaba uko abigenza iriya ridobura kugira ngo igende hariyo soketi hariyo umuriro ugerayo reka hariya muri iriya nguni ya kamera shema sa n'utunga yo gatoya hariya muri iriya muri nguni hariya muri nguni hariyo soketi kugira ngo iyo ituma ukora komande kuri Google ika communicate n'umuriro ndi kugira ngo nkubwire abantu nyine bari kubaka amazu y'iki gihe batareberera abantu bano bakiri wenda bayiranguriza amasaka yifite amafaranga ye afite miliyoni z'amagana ngaho bagubakira nyine bagomba guhindura ni barebe bige none ikoranabuhanga mu nyubako kwera ko biravunanye hari ubireka yanabishakaga kwera ko nabona umuriro hariya agasanga soketi undi yayishyize mu gikoni azacukura uwo muhanda wose kugira ngo ajye gushaka inzu yose ashobora gusanga bazayisatura yose ari nk'igorofa cyangwa se ahitemo kubireka yifite amafaranga yababare nyine barahara abantu babaye mu nzu zabo bafite agahinda ibyo bintu birababaje ariko ntacyo bo tuzavugana abajye bambwira ugiye gukosora uhereye nona mbarebere nzajya uzabona iki kiganiro akagipfusha ubusa ari akazi ke uzagira ikibazo afite amafaranga yiwe azambwire ngewe murebere icyo bita ni nka consultance namurebera nkohereza iti mwarebe iyi nzu
batarayubaka ariko ko nge nanje birambabaza inzu ndi kubona ndimo ndababara sinageze iwawe nkagira agahinda usanga wasenye byose ukabese biriya bintu rero ubona bya internet mu nzu nuvuga ngo biriya byose bifite imiyoboro babinyuramo iriya miyoboro rero iyo wubaka bijyana n'amashanyarazi ni pipe binyurana na zira pipe biragendana mu nzira zimwe biroroshye cyane inzu babaye batarizamura ni ibintu bigenda nta byose hamwe birajyana ese ufite umuntu ukureberera nyine mu nk'ibi bya by'inzu mu iterambere ry'inzu uramufite umuhanga akubwiye ati hano hantu hashyire kano kantu ibi nubwo utabikeneye kamera iriya kamera hari iracometse irimo umuriro hari umuriro nuko ngo wagezeyo umuriro ushobora kuba utabikeneye ariko bagenda basigaye kuko usigaye umuriro mu gihe bari kubaka biroroshye biroroshye bajyanayo umuriro akageza gusa nsiga akagitarikiraho akazigeza akarekeye umunsi uzumva ubishaka uzahita ufatiraho ntabwo uzasatura inzu icyo kintu nicyo kintu kiri kubura ariko ubu ngubu wenda iki kiganiro kibona bamwe mu bantu bakora ibyo bintu bubaka bagomba guhita bihugura barebe noneho turi pana kubeshya abanyarwanda gusa ngo ukora ngo iri mu mazu noneho ryige turebe muri nicyo gitekerezo ubundi naho okay biva cyane katabarwa hari umujene urimo arakureba nicyo kintu njye numva cyane njye nagize amahirwe mpanga umurimo inde n'ikintu cyo gukora bishingiye kuri Google ingi nawe bazanye hano muri inzu kugira ngo ugiye byaterambere n'ikoranabuhanga ngo uri mu nzu za Keza nibi ubwo nanye nzi baruka Keza hanyuma hari umuntu imara kureba kuvuga ariko sha wowe wagize amahirwe arimo ari prenya buri kanya yemere wumva erega wowe ni donc excuse ni nyinshi kandi yabuze icyo akora yabuze uko abigenza wamubwira iki namubwira nti niba icyo kintu yumva cyo gutera imbere nabyita gute ari nka kitabaho ari kera amagambo batubwira ngo abakire ngo si abantu hari undi muntu watutse undi twegeranye ndabona imana yanjye cyo kora sinzi rimbu ntiyabagaho nari guhitanye umuntu ngo aragapfa adakize mbese niruka ndabona nawe nuko atatangiramo kuko nicyo gitutsi gikomeye mu Rwanda ariko se umuntu wagikoze ni umugome akabona ngo aragapfa adakize ndabona aragapfa ukennye n'ibyo ari kwifurisha kiriya kintu ni igitutsi umuntu yagitutse umuntu twari twegeranye mpita niruka ndabaza ngo uhita bintsindiye ubwo bwa mbere numvise umuntu atukunda igitutsi kibi ibi inzozi iyo uzi icyo ushaka kumenya ibintu byawe ubundi hari gahunda ebyiri ubundi baravuga ngo niba ushaka kugera kure cyane ugende n'abantu ariko niba ushaka kwihuta ugende wenyine birukanka umuntu nimba akiri kure rero nta kibazo afite rwose niyiruke nashyiremo akabaraga menya ibintu byawe ibantu wiruke kandi none ujyana n'abantu ariko umuntu ari wenyine akora amakosa ariko ajyana n'abantu avuze ngo byombi bitware byose ariko yiruka umugani nagucire n'utazwi w'inkoko akeza karimenya inkoko y'umweru ikicungira igisiga ntunagenda n'abantu agenda guhora gute abishingana ariko hari ukuntu iyo umuntu afatanyije n'abantu bakugira inama nkawe ni urugero umuntu akareba akavuga ati rero katabarwaye ibintu byiza ariko hano wakoze ikosa hano wagomba kuba warabigenje gutya icyo kintu uri kubwira ngo ugende n'abantu ariko wowe wiruke none hari abantu tubana mu Bushinwa nyine bo baryamanye saa 12 neza njye simba ari mu Rwanda noneho njye nkirirwa iriya nkataha i Rwanda nuko ngo ninjoro njye mba natashye bita hariya mu ijoro ryahariye mbese ubwo urumva njye ntiruka tukaba tunari kumwe ku manywa ninjoro nkiruka urumva na umuvuduko urawumenya nyine ubundi umenya umuvuduko wawe bitewe n'ikikwirukanse icyo kigomba kukimenya nimba wirukanyijwe n'inkoko uriruka ukagira ngo wumaze n'ibihinduka bikaba imbwa ukajya upima uzajya ubona bihinduka ihinduka intare noneho ukisanga wagurutse hari abantu bamwe bajya baduha ubuhamya kakwerekana yasimbutse umwetse hano yesikari wayisimbuka ariko aho yasimbutse azi icyari kiri kumwirukansa ariko bikaba ari amate birashoboka nyine ikintu inzozi ngari birashoboka ngari mfite abana
burubyiruko babaje ni nyine mfite ahantu kwivuko iririma aba bakobwa n'abahungu bageze muri 50 ikoga bageze muri 20 na nabahungu 30 ku cyaro mvuka mbafasha mu buryo bwa basket bitwa ba genius bowlers ugomba kuba uri umuhanga mu ishuri ntabwo rwose utsindwa nta kintu tuganira ngewe ugomba kuba uri umuhanga mu ishuri ukaza ibikoresho ndabafasha bafite ibikoresho bimwe na bimwe bumva ikibuga bafite ibyo badafite ngo ni bike ejo bundi twagiye gukora n'umwitozo ariko nk'ibikoresho badafite ngenda bafasha kuko kampani yanjye bafite ibintu bikoresho byinshi nakubwiye bya siporo ndanabigishiriza bigisha online dufite groupe oya umwitozo mba natanze nko mu Bushinwa nakoreye nk'umwitozo nakoceye nigishije nkubashyira muri groupe bakawureba kuri za WhatsApp iterambere riri hose no kucyaro nagiye ejo bundi rwose bafite za WhatsApp abana bakora umwitozo ejo twakoze umwitozo turenga 60-70 ntabwo nakweretse amavideo abana baritoza ariko tukagira ikintu kivuga ngo tugomba kuba abajeni nta muntu ugomba gutsindwa mu ishuri nta n'umuntu utsindwa ngo abure minerva nibura tuzayishaka nta mujeni wigeze utsindwa ngo abure ishuri utsinde ngo wabuze minerva ntabwo ibaho kubera ko basikete ni umukino umuntu aba no kumenya abantu babe bari kumwe bakinane bungurane ubumenyi unabigishe n'ubwo buryo ubonamo vision ni gute wakora siporo uniga kandi ugomba no gutsinda kuki utagomba kwiga icyo kintu katabarwa man ibintu byawe umuntu yirinda kubitekereza cyane reka dusoze ugiye guha abanyarwanda cyangwa n'abatari abanyarwanda isomo ry'ubuzima isomo ry'ubuzima ni iki ubuzima bwakwigishije amasomo yawe yaba menshi kubera ko hari ikintu kimwe principe imwe y'ubuzima nkoresha ntiyazagire umuntu umwe ukubuze ikintu bita morale buriya nta morale ibintu byose bita bipfa impamvu ubona ibintu byose tubikora ahantu kuko twibereye mbese urabona ntari happy tuba tubiganira meze neza ikintu bita morale nicyo kintu cya mbere gitumye abantu bari no gutera imbere ubu ngubu uyu munsi wa none baracitse intege tuvuga ngo habaho fitness eshatu tuvuga ngo tuba kuzura ubwuzura butatu ugomba kuba ufite ariko ikintu bita hari morale hari physique umubiri ni kuri physical fit hari physical fitness imitekerereze yuzuye imeze neza mental fitness na morale yuzuye moral fitness imbi muri iyo ngiyo rero yishe abantu mu munsi wa none ni ukubura morale morale udafite morale ufata nk'urugero rwo kuvuga ngo upfushije runaka ikintu cy'ikigabo kirya ibyuma kiri ntabwo ashobora guterura n'ijerekani bihita byangiza physical fitness yawe na mental fitness afite asaba konji agahita agira gutyo ukabona umuntu w'umugabo acitse intege kubera morale yonyine ukumva yangiza izo ebyiri zisigaye ariko physique ushobora kuba utari physical fit ariko ufite morale babandi wenda uba babandi ubona ugasanga umuntu afite ubumuga ariko afite morale arishimye akajya mu kirori akamera neza kandi physical fitness ye itameze neza mentally uriya muntu nta kibazo ni physical fitness itameze neza ariko mentally ameze neza ashobora kuba umuntu ukora ibintu by'ikoranabuhanga kuri mudasobwa akabikora neza cyane mu ishuri akiga agatsinda physical urumva ko ntabwo umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe aba ameze neza buriya physical ushobora kumubona ameze neza arije yayimereye neza morale yo nta nubwo yayimurusha kuko n'amashashi aba yateruye yimereye neza morale urumva aho mental fitness ntabwo ishobora gufata zitura tubiri twose ngo itwangize ariko morale yo physical itaba zero mental igahita iba zero
abantu bakaguka morale ngura umuntu ngo ajya stressa kuguma gustressa cyangwa mita nkubroka ese umuntu stressa gute ntabwo bishoboka nta muntu kwihuga gustressa muri iyi oya nta gustressa se kubera iki nuri indege ngeze mu kirere ndebye ukuntu hasi nta muntu ugaragara tutararengana metero zingezo hejuru ariko uri muntu ati uri hasi kandi hari umuntu wa stresseje karagace wakazonzi ukabona uri hejuru kese umuntu ntagaragara nta nubwo ari nakadomo yazonza abantu buri hari umuntu wazonza abantu hari ya yaba stresseje ntabwo umuntu ashaka kontrasa nabwo iwo abatuziranye barabizi abatuziranye barabizi aha ako kantu ni inama imwe ikindi ikindi kintu bajye buba kubaho umukire n'umushefu wawe arasetse abantu bafite ikibazo buriya sabe n'ubwo umukire buriya ura muntu ngiye umukire ari kuma amafaranga agenda adapfukama eka reka ndi pfukamira cyatse nana yakira mpfukamye umukire ndamwubaha umuntu utuye mu nzozi zanjye ahantu nenda kuzajya enda pfukama ibintu byo kuvuga ngo umukire ukajya ugira ngo ni wigira niki niki umukire naha ari inshuti yawe cyangwa ari mugenzi wawe umukire arakurangira ikiraka rwose wica uvuga ngo ujya hariya cyangwa mugiye hariya witahira ubyumere neza uyu waje se ugakora ko kohereza barabuze akazi umukire ubu ngubu nuvuga ngo umukire ashobora guhamagara umuntu ati hano hari umwana abuze akazi ngo wamushyize ahandi kwa ahandi muri ahantu uzi akabakora ese ubu urumva icyo usabwa atari ukumwubaha ubu yongera ahandi aho kohereje se telefone uyu mukuru uri ukayimuha gutya ntiyahita gukiza ni ibintu biba byoroshye ariko ikintu cyo gusuzugura abakire icyo kintu shema ni baraseka cyo gusuzugura umukire nibyo bosi wawe umuntu utuye mu nzozi za ahantu uri kwerekeza erega ashobora kukugezayo hari ahantu wenda niyo utagira nk'aho hari ariko hari ahantu wanyura udasitaye kuko buriya hari ijambo rimwe rikomeye cyane burya umuntu ukomeye ni umuntu uba waraciye mu bikomeye ndetse bya ngombwa akanakomereka noneho nyuma akaza kwiyomora ibikomere ukamubona akomeye bivuze ngo buriya uriya mukire abasha hari ahantu yagusimbutsa hari ibikomere hari nk'ibintu by'ibyobo yajya gutarutsa rwose kubera ko wowe gusa wakoze iki wubashye nyine wubashye umukire icyo kintu abantu bakennye biba byiza rero niba utagiye usuzugura abakire cyangwa ukazanamo ibintu by'ibitekerezo biboneye uvuga uko wishakiye twigeho neza umushefu wawe zunguje umutwe wagira ngo nawe ajye asuzugura abakire oya mba ubwo abyeye sezere gahunda yo gukira kuko ibintu tuba turiho ni abantu bari babituyemo bajya batwereka inzira ntabwo tuba abakire ibi abakire neza njye nabayeho hano ku muhanda hano mu rwanda remera hariya mu giporosori ku mabaraza nagiyeho nsanga ni paradizo harahindutse muri korodoro hari muri korodoro za saa kumi n'imwe hari ahantu twabaga turi sibyo agahurumani ku mabaraza ku ibaraza aho ngaho ukibera ku muhanda nijoro ugenda ahantu sinyibutse umwana umwe twari kumwe umugabo rumani aza kwitaba imana kubera kutabumva twakoraga nijoro nibwo murya nijoro mujya mu maresitora baba bari guteka bategura ibintu byo guteka bakabafasha noneho amasaha yo gutangira akazi yagera muhita mucomoka umwana aje kurwara nyine hari muri bibiri no muri za bibiri gutyo yigaga mu gatandatu primaire icyo gihe arapfa arapfuye turi munsi y'imeza niki niki imana imuhe iruhuko ridashira ariko yararwaye nyine ubwo nta buvuzi ntabwo yagombaga kubona uburyo kandi ntabwo nta bintu byo ntabwo byari byoroshye ariko birashoboka ko ushobora kubikora ahantu ntabwo rwo ngo ni uko ari runaka ahangaha rwose umuntu yaba akubeshye ntazajya rero n'ubigukangisha oya ntawe gukanga n'ikindi kintu birashoboka byose ahantu twabaye ikigo twakibayemo mu mazi njye buriya jenoside yakorewe abatutsi banaroko cyane bita rukumbere hari muri mugesera twibereye mu mazi
twabe mu mazi muri iki gihugu igihe kitari gito twituriye mu mazi nko kwakumvufi burene wavuye bya bindi gukunda isinzira ya gukunda ingona cyangwa inkuru ubuki ifisinzi ingote ingona ingona zatubaniye neza ingona buriya ntago muri cyo kigano cy'ubushize nakubwiye ukuntu nakoze ubushakashatsi bw'ukuntu gahunda igihugu cyacu cyareba imibanire myiza hagati y'abantu n'ingona ubushakashatsi nabo kweretse ubushize mfite inyandiko nateguye navuye hano bukuye urumva ntari ndi kubona ingona ziri kugira kandi zatubaniye neza twabanye neza ndabufite ubushakashatsi zabukwereka inyandiko za nakoze z'uburyo twa imibanire y'abaturage n'ingona nayo yashyize urumva aho mu mazi twarawe tubana nazo neza ku butaka twarabaye ku mihanda aho ngaho kuri street mu ishyamba iyo mu mazi iyo ngiyo iminsi ijana twiruka none ubu twiture mu kirere ubu bibera mu kirere nk'inyo muri etaje mu kirere nonese Aha. Birashoboka ntabwo ari kuba ngo ni ibindi ngo ntihagire umuntu byaturutse nabikubwiye ubwenge ushyireho umutima amaboko umurimo ukora ushyireho umutima ubwenge ushyizeho umutima n'amaboko ushyizeho umutima ibyo bintu biragukungahaza bikwiterera imbere butitsa bw'igihugu cyacu birashoboka so ndumva izo nama zirakomeye zirakomeye reka dushimire katabarwa murenzi ntabwo biba byoroshye kubona umuntu w'umuhanga wemera kwicarana nawe igihe kingana gutya akakuganiriza umuhanga ko kantu ntagari ntabwo uri umuhanga se uri iki ndi umuntu ngo nuko imana iraturema ngo iduhe ubwenge ngo tubukoreshe nimukoresha nawe muzabyimenya kuba umuntu yakwicarana nawe ukemera kudusharinga ubumenyi ufite hari benshi tu approachinga bikanga cyangwa bakadusuzugura cyangwa bakumva ibintu dukora ari ibintu biciriritse ariko ibintu byo byubaka igihugu ntabwo hazabura abajene ijana bahindura imitekerereze kubera katabarwa reka ko n'igihugu kizaba proud yawe gufata ubumenyi ufite byo wigiye mu Bushinwa nk'ibihugu byateye imbere mu myaka magana angahe ishize cyangwa ibihumbi bingahe ukaza ukabisangiza abanyarwanda ni ikintu cy'agaciro ni ikintu kiri kizahabu ni ikintu utabona ukuntu ugereranya n'ikintu icyo ari cyo cyose katabarwa ndagushimiye cyane nyagasana akomeza gufashe witerera imbere ukomeze ubone amafaranga urayafite ukomeze ugire ubumenyi ukomeze ufashe urubyiruko ririma harabufasha n'ahandi Kigali harabufasha kuko aka kazi ka hano ntabwo harakukora hari nako ufashwa n'abahari mu byo ukora bitandukanye ku isi ufite brand zitandukanye zigenda zitera imbere ntacyo watwima ngiye kuva nakumenya nagiye ngira ubumenyi kandi ubumenyi nibwo bukire oya gukira ni amakuru urumva wampaye amakuru wampaye ubumenyi reka mu bumenyi haba harimo amakuru nicyo bivuze kuko wavuze uti ngewe ibyo mwarimu ari kwigisha ntabwo mbifata mu mutwe ndamubaza ntese ibi biraza ndabibonamo amafaranga ntabwo ntegereza diplome ubushema ushobora gusanga nawe yataye igihe ushobora gusanga yafirimye gusa yabonye ko bigisi kare yafirimye akavuga ati bigendera yagiye yataye umutwe anyway sabe ndishimye Simbi TV murakoze cyane ndatekereza ko tuzaganira hari utundi tumba ndi gukora mu ikoranabuhanga ntabwo nzava muri iyi gahunda y'intumbero ya Keza iyi gahunda ya Keza ntabwo ushobora kuzavamo so utuntu tuzajya dukora ushobora ku nta tuzagerageza kugera tubikora urubyiruko bayibonereho dukore twikirire twiterere imbere ese bibaye ngombwa gushimira umuntu umwe mbere yo kuva kuri iyi si washimira nde umuntu umwe gusa se umwe gusa iki kibazo kirakomeye nakwishimira nkishimira uburyo bwose nagerageje kubaho nishyiramo morale kandi byari bikomeye ubundi nkipfira kuko hari byinshi cyane byashaka kumbuza morale ukongera ukayihingamo tukayihingamo hari oya morale byinshi cyane ntabwo ari uko kuba dufite morale ari uko tutagira ibintu biba bitagenda neza kuko ku isi ni ahantu ibintu bigenda uko umuntu atabishaka
ariko kukantu ka murare ugatangira business murare gahita ibura ndakariye ngo twashwanye ugatubura yucika intege uka karakantu kangiza ibintu byinshi cyane ntihakagira umuntu uzongera kugustressa nimufite gahunda n'intumbero yo gukira kuva mu munsi ntihakagira umuntu uzongera kugustressa icyo kintu nakwishimira.